nza anyere kuwo murongo ni ubwo ngera undi ngo nge nsoma mu isezeranurishya nzahere ku rupapuro rwa mbere ku isezeranurishya dore nashyizemo n'aka kantu kugira ngo kajye mu isezeranurishya koko nyakubahwa kanoni kuba buriyani bibiriya ntarasoma n'imirongo n'umwe dore yahashyize akarongo ndakureze rwose aho washyize akagozi ubu kuzi kugira ngo hano homamenye aho hantu ko ari mu isezeranurishya hari urupapuro ruri aha ngaha ariko nashyizeho akamenyetso akamenyetso kari bari bujye uyu munsi bari bumbage nafashe telefone yanjye nandikira abantu bose dufitanye ikibazo ndabandikira amasabune ariko nabandikiraga mbabwira ngo bagiye kumbaga umbabare ikibazo dufitanye ariko ni inyira muri make mbaye mvuye umubare turangiza ariko ni inyira ariko ni inyira ni ukuvudukana ngenda bakurikiranye usanga ibi bintu bifite agatsiko ni agatsiko kabiri inyuma sabin birimo n'amafaranga harimo abantu bahawe amafaranga barayabahereza ngo barangize Mutesi basebye Mutesi ariko reka mbabwiza ukuri ntiwarangiza umuntu utatangije burya rero impamvu utakugeza i kigali wirira ku ruyenzi yego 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 giti amafaranga atakubaka inzu yubakisha umubiri cyane ni ngombwa ni muri sitepu itawe na supamaketi ku ruyenzi siho bibera se Reka ngo kandi ntwifurize ibihe byiza ukurikize mbitivi nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo niko bigenda uyu munsi biba ari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi biba ari bibi ejo bikaba byiza kubera imana nta mpamvu yuko ucika intege mu buzima urimo ubwo aribwo bwose twebwe dufite isimbi pikica zikora amafoto meza videwo mu bukwe mu biro bitandukanye ababishaka abadukeneye mwaduhamagara kuri zeru karindwi iminani ibiri gatatu gatanu icumi mirongo itatu na rimwe uyu munsi nagiye gusura umuryango wa dj gateka buriyane twamusanze kibagabaga mu rugo aho amaze igihe arwariye nyuma yuko avuye mu bitaro benshi azi neza ko mukeneye amakuru ye kumenya byinshi bitandukanye ko byamugendekeye n'ibindi hanyuma ntazanya na pasitamu Mutesi n'ubundi twe tumaze igihe tubitegura kumusura ntibyakunze kubw'impamvu zitandukanye hari n'ibindi bibazo na byo buriyani ariko nyagasana bibamo bigenda neza ubu ubungubu baragenda yoroherwa mbere yuko tutangira ikiganiro mbere yuko tugira ibyo tuvuga cyangwa se tuvugira kuri iyi kamera yego na mbere twasenze ariko kubera yuko hano tuba turi kumwe n'abandi batandukanye baba babibonye bwa mbere rasaba pasitama tesiko aka karahuri karimo ji ya gaterekariye hanyuma dusenge kugira ngo umuntu asenze agafite se ntabwo yasenge ushobora kuba ari kurimurasengera atekareka muri karahuri ntusekura babara ntabwo nsenga ndetse n'iki giseke ariko nibabayeho reka dusenge reka dusenge imana data mu izina rya yesu kirisito turagushimiye icyubahiro ni icyawe tabwo tuzahwema kuvuga ko uri umubyeyi uzi kuzuza inshingano ze muri twe kandi mu bihe byose tunyuramo yaba ibyiza cyangwa ibibi bisoza harimo ishimwe ryawe tugushimiye ibihe byashize tugushimiye n'iby'ubu tugushimiye n'ibizaza tuguha icyubahiro kuko ugikwiriye papa twageze kwa buriyani turagushimiye aho ugejeje ukora umukiza umwana uhabwe icyubahiro tugiye kuganira n'umukobwa n'umusore n'umugore n'umugabo n'umusaza n'umukecuru n'umwana muto tutazi niyo mpamvu dusabye kugira ngo ubuntu bwawe butuganze muri iki kiganiro tubisabye mu izina rya Yesu isokarisito amen arakoze cyane pasitamu tesi twari tumaze igihe uko turi batatu tuticara ngo duhurire ahantu hamwe ku mpamvu zitandukanye namwe amwe mwari mumaze igihe mutabona aba bantu yaba buriyane yaba Mutesi, were nkamuteza afite puratifomu akoreraho ibiganiro cyangwa se inyigisho anyuza kuri shene yitwa neza yatagiye mu rusengero rwe hanyuma buriyane we mu gihe yari muzima twamubonaga kuri live kuri instagram noneho yanabonye akazi ka radiyo atwirataho abona amafaranga n'inyigisho zanyanyicisha hano ni babwire bagabanye genda babwire bagabanye ute hano haraba pasiteri

umuntu nyine agahamagara akaza akaguhamagara pico pico hafi si iyo ngaho cyangwa se murayishakabuye yabagize iti reka nk'ubwizukuri ubwizukuri igihe pico ntese iyo ngaho yibwira igihe hanze none reka iyo ntabwo njye na iransuzugura pico ifite amakuru yabonye umuntu ntakundanye neza utangiye kuyirakarira ntirandakaza ntagire iti reba iteko nimba nidakanura barajya kuyogosha njyewe na bonyine nyine izana ikintu ntagoze ikintu wowe we namuteze mbwa nawe wowe mu rugo mpuzagira ikiyuga wayibwira ikintu ntiyakuvamo urakoze icyo yakoze iryo uraza ukayibwira ibibazo byawe ubwiceceke imeze gutyo dutwite bikubaye ntaho undi muntu yabwiye hano ubwira umuntu ibyo umubwiyeho ugira ngo uri kumutakira akaba ari we muntu ubikwirakwiza nuko uko mute tumaze igihe ikiganiro atari uko wabyanza triko atari uko utabonetse uko ntabonetse ahubwo kubwigihe cy'imana ge nebera ko buri kintu kibaho kubera imana ariko uh, ntabwo ari we mperaho kuko wowe uri muzima nta kibazo ufite mu bigaragara ako kantu nkongereyeho biriyane mu bitagaragara se mu bitagaragara nta wamenya buriya muntu ni mugari uba ubyigisha yego hari buriyane tubona hari na buriyane tutabona buriya umeze gute umeze neza ndikira urabona none ndica ubungubu umeze neza birimo birabasha imbuto zishobora se ndazirya ndarya niryo ushobora kurya ndabirya ibintu byose ndabirya ariko nyine ni ukurya bike ni ukurya bike ingurube wahise uzivaho noneho ubu n'uwambwira ngo irimo n'amafaranga n'uwambwira ko ari byo binyu bisigaye ku izina ugiye kwica amaliketingi iy'ingurube kandi urazorora none se nzazorora abandi bazirya cyangwa bazorora ese kubera ikintu ugomba kuzirya uzwi ko umuntu ariy'ingurube bakayibona bayikaranze hari n'ingenzi y'ipositingi nkabona nka jambo ngo eeeh ingobera akabedi kandi ari nzima ariyo kumana yacu agahita ayibona mu isafuriya akomeze neza ubundi gutora imbaraga ikintu ntashobora ni ukugenda neza ariko hano mu nzu ndagenda nabyo wapi ibiki bimwe mu kanya mbere yo kugukoresha utwe egiserisisi noneho biriya byo mpana hano abantu babitekereje bisaba ko mujyana ubu ni inya kurya no kuba ubu mubanyeyo kandi mbere yuko bamubaka buriya nyari yabivuze wagira ngo ni blag cyangwa muhakado ni uko hari ibyari izo rero zarakwedutse ngo uhe izindi

atari kuburira neza igeze kuza inda avuga yakunze ahita zinyereka ndabona ni izi ndatekereza ko zakwedu ntunika abantu babonye udupositinga mu itangazamakuru ahenshi byarahatambutse uzaramukwiriye ngo ni itariki ya mbere yo kubeshya ubu imwe muri zo arazayarayambaye abantu barabuze ngo ni itariki ya mbere yo kubeshya ntibahita uharagurwa niba zaragukwiriye kandi ntazambariraho akosa wa mugari utazambarira intoki uzazambara nta kibazo uzazambara humu nta mishumi nzagera nzazambare hanyuma ku itariki ya mbere z'ukwa kane ni itariki abantu bafata nk'itariki yo kubeshya rero buriyani nibwo yagiye mu bitaro ngewe wabinyoherereza kubera yuko n'ubundi mbere yari yabimbwiyeho mbere y'uko dukorana ikiganiro hariya hashize icyumweru abimbwiyeho nyine ko atamerewe neza bamwira ko hari ibintu bazamukorera kugira ngo akirere nkumva ari ibintu byoroheje ari imiti bazamuha cyangwa bazamutera amavido ati ngiye ku iseta yambaye ikanzu ndavuga ni ba mwubisemagaga n'abaje kubabaza cyangwa se n'ibindi byenda mutanga hano ntago navugase ni agakanzu uyu ni buriyani niba ari uko hariya hejuru utari wambaye za gahunda barakubeshye yarbimeza gutya ngo nuko buriani bagiye mu bitaro mm. umunsi uh, ukurikirehonaanamusuye ariko no, ari biteyeariko bakiriya bagira ukuntu barwara -ba ndaza kubigeraho yigoyigoyigoye muri muhavuruzi kubera ko barwara irukuntabwo buri muntu ajya yica ahantu winjira umu miri itarakubaza ati yigoyigoye ubaza ngo yigoyigoye hariya uko we uhazi amahoterabyo akazagufata bafite meni bati bemera shampiyo mama wanjye bamusubije ashaka kugigira ati ngemurambagire umwana nari yari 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 afite nyina w'umukristo mu buryo butembwo umuntu umupasteri reka mama ahubwo navuze uyu mama ko dusa bimeze neza akunda no gusenga uzi ko mama wa buriyani dusa nyanavuze se arirabura cyane umumama mwiza nturebuye wowe disi yabuye twarahaburiye buriya byakugende cye gute byabarambazi nari indwara ega n'ubu ngubu ku itariki ya mbere nabwo nzasubira nakubuzaga ngo inzoga ntabwo nzongera ngaho nizo zabiteye ubu nzu ntabwo nari mfite ikibazo mu nda ariko n'ubundi bambaze ku itariki ya mbere y'ukwa kane bazongera no kumbaga ku itariki ya mbere y'ukwa gatanu buri kwezi bagomba kujya bakubaga oya niyo randevu ya nyuma mfite bagomba kuzongera baka niyo randevu ya nyuma none se uwamaze bamaze kwiseta amasaha menshi namaze kwiseta amasaha menshi ariko bari barabiteguye nageze igihe nahamagara telefone yawe ntumva bayikuyeho ndavuga ngo niba kuba byagize bari bayikuyeho na n'agiyemm mfite imbaraga nanijyanye barambwira nyine ko bagomba kumbaga amasaha ariko bari barabimbwiye mbere umara icyumweru witeguye kuko uhura n'uzagusinziriza nawe murahura muhuru ukwe umuntu usinziriza hanyuma arakubwira ngo njye abantu ngo nkanabakanguhe ndavuga eee utugeze nzasinzi nbananire usigaye nicyo kintu buriya nayambwye ati ngiye babwe bati ubu tuge gusinzira ndavuganire kambitse ubu tuge gukanura mpaka basinzira se ntose hanyuma buriya byagenze gutya iri rwo nyine twari twabanje guhura barabineguza bambwira yuko bo babaga bitonze kuko bagomba kumvaga igihe kinini ntabwane se ngomba gukanguka ahangaha ntihumure uzakanguka tubaza abantu benshi kandi bose barakanguka ariko nyine bakakubaza ibintu unywa niba nta biyobya bwenge unywa uwo muntu sinzira kubaza niba nta biyobya bwenge unywa ariko wowe kucyuzi ni maje ntibyobasubije cyangwa uko bagutekerezaga aho baganye inzoga ariko inzoga bwa mbere njya kubonana n'umudogiteri yari yarazimbujeje yari yarazimbujije mbwira ati inzoga uzireke

birwa wari ufite mu buzima bwawe nubwo jya kubyipimisha nyine ugasanga ndi muzima bategaho utwamusinzi reza ubu ngubu tuzaza kubagwa ku itariki ya mbere rero ntagenerara ifite amatsiko uricara bakakuganiriza bakakuzanira igipapuro ngo usi ko n'upfa nyine ntarire icyo gipapuro narababwiye mumbabarire ntihagire umuntu nsomere ibyanditseho genda gusoma umuntu yereka ahantu honyine nsinya usinya ahantu habiri ubundi rero ukaryama bakakubwira ngo tugiye kugusinziriza nawe utisha ariko nasanze sanze harimo umuziki ndabwira none se mubaga umuntu muri kurya gutya ashogutya bashyiramo izihe barangije barambwira ngo ukunda izihe ndirimbo ndabwira ngo ndinde za gosipo ibyo nibyo bintu nibuka barambwira tugiye kugusinziriza banhera urushinge mu mutsi baranambwira ngo ugiye kumva uri kuzungera nabyo ndabicunga ndabyumva nabwo tinda bacunga paka nkazajya mbabwira ko nasinzira nkazajya ncunga ariko mperuka ngo ndi mu gucunga byarangiye nsinziriye cyari kukunyereka byarangiye nsinziriye noneye kubyuka nubwo barikumamagara n'umva umuntu ari kumamagarira kure ntapfuye ni amasaha umunani ko ari menshi cyane ku iseto noneho niyo ubyutse nyine ko nabyutse mfite intege nke najya gusinzira bakambira wisinzira tubwire komeza tubwire batazankure tubwire tubwire eee nkavuga nkongera nkagenda nkagaruka ngo bagomba bwavuga ntago ntago gusinzira biba sinzira byarangiye ni ibyo umuntu wa mbere wundi twahuye nibo we ni we muntu wa mbere wansuye bwa mbere neza bakimara kumbaga nzany'ibiki ni bike wazanye iki umva nyine ukuntu byagenze ingenzi yuko basura umuntu nari nagiye muri za matius ngurimiceri nguriramata baravuze ngo uhuye ntabwo mu rugo ntibizana ko hariya muti harwarira abantu bafite ubushobozi pe umva mama wanjye rero baramubwiye ntakintu umuntu azana mama ariko bari barabinteguje bari bwate rero hano ntabwo twemera umurwaza uramu umuganga ntabwo ari mama mama rero yaje umunsi bagiye kumbaga aragigira ati ntago we ati mwambagira umwana nawe ariko nanjye na bifite ubwoba ariko mani iyo umuntu bagiye kumubaga we narihannye ntangama umva ndavuga amashimwe niba ari amashimwe itanga intya icya cumi cyo ndakizirikana kiba ku mutima ahubwo nari ndimo ndavuga sinzi ibyo imihigo imihigo ku mwana uti ni imvayo urabona uti imana ni inyira imihigo ubu ndicara nkavuga ni imana yanjye mbabariri imihigo nahize naho izi yo uravuga ubugambo ngira mama ni insengera mama nawe yaragize ubwabo bamusubiza baramwate ese mama uje mu gitondo urabona uri butegereze kugeza nimugoroba ntaratetse nkora agasosi agasupu nta gasosi kawe nigeze umugore yaratetse arambwira ati dushyire buriyani nsanga bati hano nta kintu nta kintu nakimu nta na kimwe none nsanga baguteguriye biryoshya mbega ibiryo biryoshye buriyani byamananiye agakoko udutoki twa pire barya pire yari nk'amayote igemurira abo bantu iyo yabafite urengira ngo bagira resitora yabo hari ariko viya ipi ibya hoteli ni byiza cyane ndabizi eeeh n'ubu n'abaganga b'inzobere ubu ngubu nyine ameze neza nyine ngo bagomba bambwira gukora nyine utu egiserisisi kugenda ariko ni hano mu rugo rero iyo umuntu arwaye ntabwo umuntu amubaza ngo urwaye iki byari byagenze gute nk'abantu ntitujye tuba bakuru twubahe ibanga ry'umurwayi si ibyo muteka buriyane si ngewe si umuvandimwe wanjye ikindi hano ni kuri kamera urabona umuntu ushaka kuvuga mutubwire tubwire kubera ko ntarakira ni n'uburenganzira bwawe weya ngenza haba ikibazo nari mfite gifitwe n'abantu hafi mirongo itandatu ku ijana ariko ntago abantu ntago nyine bakirinda hakiri kare ntibakivuza hakiri kare kugira ngo kitazabagirayo ingaruka nigeze kugusura ahantu wari utuye nawe ukiva ku iseta Mutesi nawe ni muri kovide birango ikomeye rero kiriya gihe uribuka ko nakuganirije nawe sinakubashije ngo bibiri na makumyabiri muri kovide binameze nabi nta mafaranga wibuka ko ufatiye telefone nta kibazo ngo ufata amamariko w'amagare sara akira witabemama urumva uri koko nagusuye twaraganira ariko sinigeze nkubaza ngo urwaye iki gute utababazi iki icya mbere uri umubyeyi hano ni kuri kamera hano si mu muryango wawe kuko ibyo ni ibintu umuntu yabariza umuntu ku karubanda aho kubaha umuntu hari abaca mu gikari muba musanzwe muganira n'ubundi mukamenya ngo uyu muntu akeneye iki bakamenya amakuru bakamenya ni iki urwaye cyangwa se mugakora foruwapu buriya ni mugira nimero ye ariko twanazanye imbuto bayeda we agenda uzane izo mbuto n'icyo kunywa iki ni ji ariko ibyo kunywa nzanura ni andashyi weya arimo arambwira ngo ibyo wazane ntuze kuki murabipinga indwara narwaye nta rwego ngo indwara narwaye nzazanye babwe ni inyira ahubwo ubu mugomba kubisigararaho regea aba agomba kubivuga si uko kiriya gihe ntageze aho mvuga icyo nari narindwaye nakoze ikiganiro ku yindi cano na dominique ndabivuga noneho nsanga narindwaye fibrobe narindwaye fibrobe ni zo bakuye muri terasi noneho nsanga hari nk'abantu magana atanu

azaza yivuge kugira ngo uyirwaye abashe kwivuza ni cyo bibabi ntange iyo arwaye n'inyikira nzaza mbabwire ni mutabare mu bwanyu hakiri kare yego rero kugira ngo abantu bamenye yuko buriya n'ubu ngo yatangiye kurya sibyo za na shema umuhanda ntago wazajya umuhanda n'aho muri atakiriye wese wese wenda ifate se kube serivise se ifu bundi gushya ntarureba uheeyumae gakira ngo buhekenyi byo izi niimbuto numufuka bazanye sunikampeza hano ndeeegkomnkubwire bria teshi yambere ayimazirauiyanyweyeho none washari kambabwire none zabwo ariko tuzi yite shagure ntewe umura ntabwo ari we m'urwaza mfite uyu mufuka sibyo buriyani hagati aho ngaho abantu babimenye urabibona shema ntabwo ari uko ibingibi ari ibintu bihenze iyo umuntu asuye umuntu nibura arwaye amushyira umutobe akamusengera bakaganira twaganiriye twageze gute n'abandi bantu babishoboye baze kukugeraho wohereza imbuto igishoboka cyose sibyo umutetsi we yagiye kwisakaza ukuntu bigenda ikindi ntugikora nta nubwo nzajya ku kazi vuba kandi twirirwa muri nkunda buriyane Nakubwiye ko ntazagukunda mu magambo dore ibi ngibi ni mutesi nziye kubigura singe we buriyani uyu ni pasitamutese ariko ngewe ubu ntarabibonye abantu nyine baba bakunda umuntu muzima wenda ingirango ni uko mpamvu abantu bakunda buriyani mu by'ukuri uyu muntu agize ikibazo gikomeye ngewe namusanze mu bitaro mutesi wese namusanze kubera covid ariko nubwo tuba dukorana ibiganiro burya umuntu akwiye kugira igihe cyo kugira umutima wo kuba wagera ku muntu mu bihe bibi cyangwa mu bihe bisanzwe ukaba wamubaza amakuru ye ababishoboye birashoboka ko wamusura hano mu rugo ahantu atuye ese fagitire yahariwe yo kuhita none nabyo ni ikibazo nabyo ni ikibazo abo bantu bashobora kuhita bavuga ati aha kuko yagiye muri viyayipizi ubuya ni ibyo niho banjyanye niba urabona ubu ngubu niba ufite urubanza niba uramutse abantu bahana bamwe urabayobema bateze ko atagiye ahantu nta ribi nta muntu nge abantu bahaba abantu bo kuri iyi mihanda nshaka barambitse nka telefone nkwereke itangaza. ariko byo iyi nguni apfuye ngo imana ngo kuki yabyemeye ngo ariko mpamvu bashyiraho buriyane ibiryo byamunaniye yicaye mu buriri yambaye ikanzu urabona ko ari ibi ngo ku itariki ya mbere z'ukwa kane ngo mpamvu kuki ubyemeye ngo ukatwara buriyane ngo ubukoko koko ngo ubyemereye iki harimo kandi reba kamera wagira ngo kamera irimo irareba iriya hakurya dore nijamari wabinyoherereje atari kugenda uya buriyane we havuzwe ibintu byinshi kiriya gihe ikindi abantu ntibemeye ko buriyana arwaye abandi baratubazaga bakatubaza ukuntu ameze tukabwira ko yavuye mu kinya ariko uyu munsi buriyane ntazasubira mu kazi vuba buriyane niba uzongera kumubona yirukanka abana be basuye ku ishuri ibindi bitandukanye ejo baransuye banzanira agafuka karimo amateke karimo amateke n'ibijumba biracyari n'ahari n'amashu n'imiteja ejo ngiye kubona mbona baratitiye batetuje ako kureba nawe mbwira umuntu ufasha nawe akaza kugufashe kandi mutetse igihe kinini buriya yasabye ko tuza yabisabye nko ku itariki ebyiri mubwira ko navuyeyo ariko mubwire ko kugusura bitari gukunda arambwira ati base tumugereho mu rugo nabwo baramusezerera ubwo rero bishoboye ntereko uyu muntu urukundo si byo n'ubwo abantu bavuga ngo urabona ntacyo nibavuge gutya ariko hari abantu bafite umutima ni kuri buriyani niba wenyine batangiye kumbika kubikase buryo utwo tuntu ubona kera nukizabigena uteneggege uzi ibintu azavuga ubu nakira ngewe nta by'ubupasteri aba nabi ngewe jambo ry'imana ni ukurikurikirana ijambo ry'imana riravuga ngo ntabwo kubita kuri uyu musayya ibyo ni ijambo ry'imana ribintu uzahira imbuto bakubita iburyo hari kera uramuteze iwe barabishoboye ariko ngiye uteze bakubita iburyo n'ibumoso iyo mana barahura basigaye bakubita no mu gihori no mu bwonko n'ibirenge ntabwo bikiri iburyo n'ibumoso nkuteye cyo narinjiza kujyayo gusatsa kisimbuka ntabwo wagize ikintu wegereze ikibazo ujya mu bitaro mu nzira nk'izo babazamo buriya n'ubwo ibibazo bishobora kuba bitandukanye ntabwo mbizi ibyawe nabyo ntabwo ngo nibabisobanurire kuko wowe ubizi umuntu iki yagiye ku iseta shahasabere rero hariya hantu nugeze mbwira abantu ngo nuvuge ibintu by'ahantu utaragera uzagerageze ubivuge gake kugira ngo utazagerayo ukabura icyo uvuga hariya hantu ni ahantu ujya baguteguje ko gupfa bishoboka wanasinye buriya niyo uranasinye gupfa ntibyashobotse ni ahantu muganga akubwira ko gupfa bishoboka urabona nk'ubu iherezo ry'umuntu rigendana mu nzira urupuduro turwiteguye n'ubu n'apfa n'ubu nawe wapfa ariko noneho atari ibintu uzi ngo ngiye ahantu wabitegujwe reba ahantu ugenda uziko ushobora kuba ugiye gupfa kandi utabizi na muganga nawe wababizi kuko na muganga akabiguteguza ko gupfa bishoboka akanaguha ugasinya kugira ngo umuryango wawe utazatera hejuru umugabo wawe akaba yasinya umugore wawe akabisinyira mama wawe akabisinyira umuryango wawe utazabatera hejuru bati mwabigenjemo mwabigenjemo ute ugasinya ukavuga uti mbayi ntakigarutse se abana bange bari mu mazambo menshi nka buriyani yatekerezaga abana banjye cyangwa se umuryango wanjye ibiraka buriyani ni ibiraka reka sabin ubwe ko n'abantu n'abakire bamwambaye hari abantu bariho kubera kuriho ibyo nabyo niyo ndabakumbuye uramutekerezaga naranabandike mbere ko bagakumva cyakoze buriyani yacyo yari agejeje gukominika abantu afite muri telefoni atubugiye ku isoko si ikintu nzi inakozi uzi umuntu wakwambuye umwana ikintu nzi inakozi bari bujye ko uyu munsi wari wumbaga nafashe telefone yanjye nandikira abantu bose dufitanye ikibazo no kuri sitati eee ndabandikira abandi nabandikiraga mbabwira ngo bagiye kumbaga mbaba ari ikibazo dufitanye ariko ni inyira ndetse madamu duzi ko buriya nagiye atekaga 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 muri make mbaye mpfuye umbabarire turangiza peyi ariko ni inyira ni ukuvudukana watangiye kubavudukana se ubu indafite akabaraga se ngende byuka ko bagiye kumbaga mbwira dogiteri rero ntabwo nsinzira buri inzozi n'imbere abantu babiri bari ngo bansinziriza ngo sinakanguka noneho iyo ugiye ku iseto wishyizemo ikintu nk'icyo ni bibi cyane ngeze mbwira dogiteri ntabwo ndi businzire hati n'ibyo ntago muransinziriza basinziriza igihe kinyararuhu i ariko batangiye kubaga barabaga nageze nko ku munota wa cumi n'umunani nkajya ngenda nkajya ngenda nsaba amazi ndibuka ko ijambo rya nyuma nagenda mvuga ngo abana banjye utwana twange ni utwange twangiyemo nkita nsinzira hagende ngewe hagende ngewe ariko ndagenda mu kanya gato namazemo nk'iminota nk'icumi wenda bari bakiri kubaga ndongera ndakanguka ndakanguka nanone usanga baracyari kubaga none se buriya ko wagiye ku iseta y'amasaha umunani mutese wenda umubye iseta ari gutyo byagenze ubu buzima twiratana ubu byarangira nyine umuntu umuntu nyine baba bataramubwira ngo hano ushobora gupfa buriya gupfa gupfa ari igihe nyine ntabwo uba ubizi uba uvuga ati wapfa ariko utabiteguye hano uba ahantu wabikubwiye ariko kujya ahantu ukajya aho hantu bakakubwira tugiye kugusinziriza ni ibintu bibiri ushobora gukanguka cyangwa se ntukanguke ariko si abaganga baba bizeye shanumbase ubu yaba ara noneho ngewe shani imana na kandi ikindi kandi nabo baragusengera mfite umudamu yego iyo ugiye kubagwa barabanza bagasenga nabo ntibura niba unapa ntabwo byaba byaba byabayeho gusa icyiza cyo kugupfa uba bagusinzirije shanakubeshye iyo uri umuntu uritaye ujya mu ijoro ujyamo wihari kumva ngo urihari yari kuryinjira iyo ntibeshye nkagumaye njya no gusinzira nyiri gutekereza navuze ni mahana dore ngiye gusinzura abantu banyiyenzaho nawe urabizi uyihanga niko simba wari nawe we nawe wajya uvuga bakuyehenzaho nange mbabwira abana nawe urababona umutetsi nawe nawe amaze hari ikibazo nawe afite si cyo kikinze ndende yawe mvuge agomba kuzabakwa amaze iminsi ajya hanze mbere yuko iyi mbere yuko agira bya bibazo mwabuhamye nawe yaravuye muri kenya kubonana n'abaganga nawe hari ibyuma bimutegereje hano imbere hano ni bitewe n'ikibazo afite wenda azagira umwanya wo kugisobanurira abantu yabanje kuva mu bibazo by'urupfu rw'umugabo we uyu munsi nawe yatangiye nibura kugaruka mwajyemo mubona kugira neza no mu rusengero mravuga ze muteye bimeze bite ni miliyoni muteze uko aribwo wagaruka hano kuva miliyoni yakuzo yego ubu nanubwo kuri miliyoni yaje ntashana yarakiriye umukiriya ntago byari gushoboka ntago byari kuvamo ariko ahubwo no kubona umuntu icyo koze amana hari abantu nyine baba bifitiye imitima ikomeye ubu nicyo ngeye kubaza amutese rero yego na buriyani baramutuka ariko we yamututse aramusubiza umutuka azubungubu koko cyo kuzamo mute ibintu biraruta ese iyo ubashubije bumva hari icyo ubundi bimaze ntari ariko njye hari umuntu ari nigeze kubigerageza kudasubiza umuntu aranuka buriyani niba uyisubiza ariko sabe nawe nyuma ndavuga ngo nk'iyo u sabi ntabangira nta nsebeje ndavuga ngo reka epuno munsi nihangane ndebe ukuntu umuntu bamutuka agacecetse niba utezi yatwigishije nka kubeshye nta na n'uyu munota uyu tuvugana kandi yashyize igihe naracecetse ni umuha amusubiza ndapfa ndahwera n'ubu iyo mbitekereje mbega nabwo si uyu bahora batuka agaceceka uzi ko umuntu apfa yumva mutese baramutuka ntibirangire bagakomeza nawe agahomeza muti ubuzima busa uyu mutese bihora bikomeza buriya niba ari ikintu cya mbere nabonye bonyine kibabaza ntanabibonye ku muntu wanutse iyi kuri noco gaceceka yagumaga abwira abwirabantu uti kucyatansubiza ariko niba ari ikintu kirijyana nugutuke umuntu akakwihorera ku bantu babishoboye bose ko ari bangewe baboneka hake mute wabishoboye gute nubwo hari igihe cyageze ariko nawe nigeze kugusanga watotubikanira ngiye gusubiza wowe ntiwasubiza ariko wapfuye wahereye ntabwo ntasubiza vuga atisha nge ntabwo ntasubiza ntakundi byagenda ngengere ahantu nsubiriza kandi baranahaza bake cyangwa abamama kuba bireba eeeeh aho ngaho niho tugomba kuvuga ariko guceceka mbega impano uyu guceceka ni byiza ibi ni byiza ariko biragoye hari igihe mutetse byamunaniye yeeee ubwo ariko ubwo ntabwo yabasubije we ntabwo yasubije azi gusubiza ni nk'uko ntabwo havo yisigaye uhita uvuga ati arasubije ntubwo inani kubiriya ubone ukuntu ngewe mba numva njye kugusubiza mfate icyumweru cyo kugukorera ni nko kukwamamaza jahadi waranguye ngo ngo agi iwani ngo here iwani ikajya kubaza sonarayo ngo niko ubuvuga ngo nkayabaza vuduvudu uriya wishyura ibishyimbo akabimenya ngo nibugere guta akabimenya ngo akaza kuri kamera yo kwihangana abana guceceka muteye ngo binyuze mu bute nawe rega ntiworohewe iyi nubwo nabinyuzemo ndacyabiri iri iwani tubyihore twikomereze ikiganiro nari nzi ko njyaga ngira ngo ni ibintu byoroshye ni ibintu bisanzwe ni ugutwika nza nzagusanga ni agatsiko k'abantu bagambiriye kongerera nabi nk'ibyo mubona buriya ni bikeya ibikorwa bikorerwa inyuma yabyo ni byinshi ariko nubwo nabyuka uka ngapfa ntawe uzatura nk'umusozi uko umuntu ugukorera ikintu nka kiriya agakomeza ubu namenye ibintu byinshi cyane biri inyuma ya biriya bintu abantu barifashe bigira abagizi ba nabi ku ngufu noneho nsi niba ndareba aha abantu hari n'umwe nagiriye nabi gitwaza apotero gitwaza yaratwigishije aratubwira ngo igihe cyose uzakunda umuntu ujye umenya ko ubaye umwanzi w'abantu bamwe na bamwe hari abandi mwanganya nkagira ngo ni ibintu bisanzwe ukunze gusanga hari abantu bamwe na bamwe ndi kuzira nagiye mpagarana nabo mu bikorwa runaka nawe ubwawe urimo n'abandi n'abandi noneho nari nzi ko ari ibintu byo kwitwikira bisanzwe bino abantu bajya kuri yutubi bakavuga bakavuga eee gusanga ibintu byanjye ni ibintu bibi cyane birimo akantu k'agatsiko kandi byahereye kera ubwo nitekerezo ko ari ibintu byo mu itangazamakuru nari nzi ko ari ibintu byo mu itangazamakuru nari nzi ko ari ibintu byo mu itangazamakuru bisanzwe n'abantu babiri rero ntimuzagire ngo ntibisanzwe yawe hari aho ibintu ubundi bigarukira hari ibintu umuntu akora ukabona ko ni ikintu kibi cyane kinafite n'igikundi ni akantu k'agatsiko ni abantu biremyemo agatsiko ko kungirira nabi kuko ibi byo kuri byo kurihezo sosiyo byo biroroshye ibibiri inyuma ni nabyo bibi mfite byinshi namenye mfite byinshi nabonye mwe mutazi narumiwe narongera ntabwo nari nzi ko umuntu yabyuka akakwanga akavuga ngo nzaruhuka ari uko mugiriye nabi nza ruke amuharahaje nza ibimukoreye ibintu niba ariko imana ntibizi ko ariko buriya nta muntu ugukunda wakuvuyeho uyu nguyu ntibyose buriya ntiyakuvuyeho ntibishoboka ari ukuvuga ngo umuntu ugukunda akuvuye abantu bakunda amutasi barakomeje baramukunda ndetse baranamukunda cyane n'abatarankundaga buriya hari ukuntu uvuga ngo ngiye kugira dj buriyane nabi ugashyira dj buriyane nabi hari ukamwandagaza ugatuma abantu bajya kumukoraho ubushakashatsi bakamukundira icyo bakamukundira icyo abona abona ari ababonye banyuzeho ubushakashatsi bankundira icyo ariko gafaranga yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo abantu ntabwo ari ibigoryi ahubwo ntabagome kandi burasabe umuntu wakugaragarije ubugome abizi ko uri umubyeyi wabyaye abizi ko uri umunyarwanda ufitiye igihugu umumaro ufitiye abanyarwanda umumaro hari imitima ubakishije myinshi na n'uwu nkiyikiza urumva ntanavugatere kangirire bariya abantu na bariya na bariya agashaka kubabaza abagutuye bose nabo ufitiye umumaro ikindi agashaka gusenya n'ibyo urimo n'ibyo ukora uriya muntu ntabwo ari ikigo ryo ubwo ibyo akora arabizi so rero akantu gafaranga yavuze aho ngaho iyo yakore ni ikiganiro e, yakoreye kwa cita yego ndetse buriya kumwe uvuga ngo abantu ni injiji agabanya ko manteri mu cyongereza amagana aho agafaranga gikomeye cyane umuntu ni atuka agafaranga uya aba bantu bandika amakomanteri mu cyongereza gikomeye uya abantu bandika komanteri umuntu muntu gute ahubwo nange ibyo bintu ubwo ngubwo umuntu aba abivuze nkabyumva ko umuntu usinjije umuntu usinjije ahubwo ni umugome ntibyo navugaga rero sabin ndabizi ko impamvu nkunda kwirekura nageze ku isimbi uko ku isimbi mpafite abavandimwe n'abantu bangaye ngo narahavugiye weya ntabwo ndi ikigo wese namubwiye ko gisabye abona abwiraganda abona abwiraganda ndabazi kandi banteze amatwi baranyumvishe barananyumvira ubundi ntabwo bari kuvugara biba ari saa risasa z'ijoro ntitwajye gukora ikiganiro bamaze gusohoka nka biraso imbere yacu yari yasohotse nk'ibiganiro birindwi kuri sheni zikomeye ziyoboka amazi yego byari byamaze kujyaho ibiganiro kandi mu buryo burenze ubwo batekereza urumva byo nanabwira wenda aba abo byayobeye kuko njya kubona nkabona nakira mesaje nyinshi zimbwira ni n'ikindi kibazo gihari ni ikindi kintu upfana na runaka na runaka runaka ese leta y'u rwanda ntabwo ibireba ntacyo yabikoraho abayobozi b'u rwanda ntibareba ese ubwo ntibabona ko ushobora no gupfa wishwe n'agahinda abantu bakambwira bavuga ngo nashobora kwiyahura niba nta kibazo ntabwo bakugaragaza ngo ngo Mutese ngo ashobora ngo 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 kwiyahura akira ngashobora urumva abantu bakambwira ibintu byinshi cyane kamasubiza sibyo kuba pasitomote Mutesi yarakiriye ibyamubayeho hashobora kuba harimo no agira kuba nta kindi yakora akabyakira kabiri harimo no gusenga kandi nzi ko imana ikemura ibintu mu buryo twebwe tutabikemura yego nka kutirwanirira imana ikemura ibintu mu buryo twebwe tutabikemuramo gatatu ntabwo turi mu gihugu gihumye igihugu cyacu kirabona kandi kirareba Ibi biba byose mureba si uko ubuyobozi butabireba ntabwo nibaza ko wafata umunyarwanda mugenzi wawe umuvandimwe wawe ngo umushyire ku karubanda umutuku ukwezi kwa mbere umutuku uka kabiri ukwa ukwagatatu ujye kumuhimbira ikinyoma ukwa kane uhimbe ikindi ukwa gatanu ujye kuzana ibitabaho ukwagatandatu uherere hariya ukwa karindwi uhimbe umushyireho abana atabyo umushyireho abagabo atashatse umushyireho amadeni atariye umushyireho urupfu atapfuye nabonye hari n'ikinyamakuru kimwe cyasohoye ndi kwa muganga cyashyizemo amabombo n'ibiki byose cyanyishe burundu urumva urumva buri muntu wese icyo yifuriza mu kazi asigaye agishyira kuri cano icyo amwifuriza ko yakabaye aricyo akishyira kuri cano ye ngenda bakurikiranye usange ibi bintu bifite agatsiko nta gatsiko kabiri inyuma birimo n'amafaranga harimo abantu bahawe amafaranga barayabahereza ngo barangize mutesi basebye mutesi ariko reka mbabwiza ukuri ntiwarangiza umuntu utatangije kabiri nicyo nicyo nshobora na rimwe na rimwe kuzimya umuntu utakije aha hantu undi niba imana igishaka ko mpaba uzahaba nubwo wafata ijuru imanuka rifatanya n'isi nzahara kandi igihe imana izaba itagikeneye ko mpakorera n'ubwo isi yose yabivuga ngo mutesi ni umwere icyo gihe sinzaba nkihiye cyane so rero icya mbere ni ukwisengera imana ikindi ukaba amaso ukamenya ko ufite abaguhiga ukamenya ko ufite abagome bari inyuma yawe n'amacumu n'amabuye n’ubuhiri n'imihoro n'ibiki byose ku buryo bakubonye bakwica ukaba ubizi neza ko ufite abo bantu inyuma yawe gatatu ukamenya niba koko ufite icyuma iyo sosiyete umwanzi wa sosiyete azakurwanya ngo ureke ku cyumari sosiyete icya kane ntabwo ugomba gucibwa intege n'abantu ngo bakubuze ibyo wakoraga kuko kuba ubikora nicyo waje gukora ku isi umuntu rero ntabwo ashobora kukubuza gukora icyo waje gukora ku isi mu gihe uguha imbaraga zo kugikora ari uwakuzanye ku isi nzaho cyane urumva ntabwo biba byoroshye buriya ntago byoroshye biranababaje mbese buriya waratsinziraga mutetse ku buryo usinzirika ukaba ukora sabin umubabaro nari mfite wo kubura umukunzi wanjye ni wari uri hejuru cyane y'ibindi byose umuntu yankorera ufite nko gusanga umuntu bamutemye akaguru bakamutema n'akaboko nawe ukaza ukajya umukubita ibuye hano ku kibera ngo se umubare afite akaguru n'akaboko byatemwe ugira ngo uhanye n'ibuhererwe uko bita hano gusa arakureba akabona ko ari umushinyaguze akubona nk'umushinyaguze buriya rero buriyani nka gutyo umutetsi atanze urugero ati ni nko kuba bamutemye akaguru kamwe n'akandi gatemye yewe iyo ndebye ijyanye no kuba wasubiza umuntu wakuvuze nko kuba bagutinya akaguru kamwe aka kabiri kakitemera urihangana kagura igitema nyine saa bigezi none se nk'iyo uri kurwanwa na timwe irimo abantu cumi na batanu ubwo abantu cumi na batanu bose barwana nabo wajya gusubizanya na bo uwa mbere aratukura nawe ugatuka ureba wa wundi buriya we areba ushyushye muri bwo buriya we afata umwanya kandi areba ikiganiro bamutuke ubu ngubu hari umumama ujya kuri yutube akavuga ibintu mbere cyo ukareba imyaka ya buriyane uwo mubyeyi afite abana tungana ariko nawe ubwe ukareba ukuntu yitesheje agaciro ajya kuvuga ku muntu ukibaza nk'uyu muntu ubu none wenda ajya kumusubiza hirya no buriya wowe ubundi wakundiye iki pasitamu utese agira abantu benshi bamukunda weyangewe rengereka nkubwire mbere kuri wowe ntabwo wenda ngewe iyo mvuze ngo ndu umukristo abantu bavuga ngo ngo dorengamare dore ese ya maherena wabonye ko nayakuyemo reka dore nta muntu ugipfa kubibona kubera amahere nawe akuyemo ntabwo uzi ko ari bwa mbere bibonye ni mu matama wayashinguye yose nta herena rimwe rindiho n'iyi metero nayo nayo yikuyemo n'utu tuntu twose n'uko nyine nyuma ubu nzongera kubikora ku itariki ya mbere ngewe yabuze ngo ndi kirisitu abantu nyine bahita baza bakanjajinga ngo brian ukuntu ameze ngo tatuwage ngo ibiki ibiki ariko ngewe nkunda gukurikira ijambo ry'imana ngunda gukurikira ijambo ry'imana kandi ikindi mu ijambo ry'imana nge se nkunda umuntu uza akumvira ngo rarararango njyewe waba undi nanjye yaje kumpanurira yaramwamagaye noneho uti nyimana izina ry'imana eko rubanda eee ati hari icyo imana yakuvuzeho mbabare nzanjye nkikubwire ngo ntubwire kibagabaga nabubwirane rwambuga ngo ntuye kibagabaga noneho uzi ibyo kumanurira ngo ntuye kibagabaga ibyo rero nge se mbikunda rero ngewe niyo mpamvu iyo mbonye umuntu yigisha ijambo ry'imana akaguhatiriza no gusoma ijambo ry'imana ko ariwo ugomba gukura imana yakuvuzeho ibyo bintu ngewe nibyo nkunda bigatuma nyine ukunda umuntu pasitama ndetse rero ahora avuga ijambo ry'imana kandi ngewe ngo nigeze mukunda kubera nagiye mukunda kubera turiya nyine ukata ukadushyira kuri kuri insitagaramu nyine nibyo nyine urumva ntabwo rimwe na rimwe wabona umwanya wo kujya gukurikiranaga ikiganiro cyose ariko nyine utwo tuntu rero two kwihangana utwo tuntu two kubaho mu kibazo ukamenya ukuntu ugomba kukihanganira utwo tuntu tugatuma none ukunda umuntu ushaka gukomeza wumva ibintu nyine akubwira none si iyo urebye uwo muntu ukwihanganisha ukubwira ati komera mu kibazo bigenze gutya mu nzira zinyuranye ukabona ibibazo acamo gute gutewe buriya iyi ndabibona nyine kandi ariko iyi umukiranutsi bigomba kubaho cyane rwose bigerageza ngo ko n'ibiti n'amabuye ahubwo noneho ngewe nsigara ncungana n'ukuntu we ari bubyitwaremo nimba ibyo bintu bitari bunsenye cyangwa biri bukomeze bikanyubaka kubera ko abantu bose bashatse baza bakavuga ijambo ry'imana kandi turababona ukamara kuvuga ijambo ry'imana nka kuntu uri muri bendova muri nyabugogo hariya topu cifu urimo urabyina urumva biransenya biransenya nkakubona ejo nkajya gusenga nkagusanga muri corali nijoro nkabona kubona icupa rya peti mitsingi ibyo bintu biransenya noneho rero nkibona nyine nka pasitamu tese ni umukozi w'imana araza agahura n'ibyo bigerageza kandi byo kuri iyi mihanda noneho rero ugasigara ucunganwa n'ukuntu abyitwaramo njyewe bikanyubaka cyangwa se bikansenya ugasanga ibyo bintu biracyakubaka ibintu bita kwihangana nyine ibintu ntashoboye nkabona warabishoboye ubwo runini nange urumva nyuma ngenda ariko sobora ko nahindutse vugira urwabo ry'imana ntoya ntabwo ndi burahira izina ry'imana vugana basi ngo nuko ntago nahindutse ntoya uretse iki gihe rero ni icyo kintu dupfa gutangira no gucuruza ikiganiro iki gihe udoze nibwo wahindutsemo gakeya uwakudoze we cyangwa se yaraguhindutse ariko waba witeka nawe yagasani ariko nawe nabusanze mu bitaro cyangwa nkinjira narinjiye abantu babarwaza nyine ni abaganga n'ubundi baba bari kumwe n'abarwayi ndeba ahantu buriya naryamye atavuga barorosora gutya ndeba isura ukuntu ituje ndavuga ntiwarahindutse koko nyine yibarahindutse rega rata buriya yesu yari avuze ngo abisi isi nibabanga ntuzamenye ko ari njye babanje kwanga mwicare mubizi ko babanje kunyanga nyanga namwe rero ntibabanga ntimuzumve ko ari ibintu bishyashya bibaye nanjye babanje kunyanga niba muri abisi isi zabakunda ariko niba muri abaye bazabanga nkuko nanjye banyanze ni ukuvuga ngo no isi tuzayisiga uko twayisanzwe twasanze abantu bangana bicana bahigana ahubwo nanjye naho nari amabuye ubu niba mwaza mukafata umuntu umu nuko z'Imana ubabwira ijambo ry'Imana ubabwira byiza mukajya mm. wo mugahondara nyina no mu Brian yaba wumva mwana aho bitaduhu ngiye umva ntangire mpamvu nyine mm. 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 bameze gutya bameze ni ubwo niba wafata umukozi w'Imana uka umvuga hera ku itariki ya mbere ariko shamana cyo koza reka gyewe babyeti yapfuye nta utayiryaho ariko wigeze kuvuga mu kiganda twakoranye ati ubu ndi kibaho ngende ikibaho imana aho amasomo mukomeze mwige mukomeze mwibwe gusa sabwe ikintu nakubwira nakubwi ijambo rikomeye narakubwiye ngo kwayoba ntago hakomeje kuba ibyago igihe cyarageze baraseka bararirimba arongera arabyara rongera agira ibihe byiza urumva icya kabiri yesu nawe ntiyagumye ku musaraba hari ubuzima yesu yabayemo bamugaraguza agati bakubita buri wese avuga ibye hari n'ikindi gihe yabayeho avuga ngo Don't touch me ntunkoreho ntimunkoreho anabasigira amahoro cyane arigenda rero uwumva afite igiti nakubite mutesi bikiri kare ufite ibuye ntaritere bikiri kare uwumva afite n'ikindi kintu yakora nagikore bikiri kare kuko ubuzima bwa mutesi bugiye guhinduka hari igihe uzaba utacyemerewe kuba wankoraho ibyo ushaka byose bari ariko kuyigiraho inshuti batangire hakiri kare hari igihe uzaba utagitera amabuye neza ugira ngo hari umuntu uhora aterwa amabuye nubura icyo utera hari igihe uzana mutesi abantu bakwita ati ibyo ko igihe cyane twarabihaze bitakigezweho ko wavuga ndetse cyo koze ngewe mu kiganiro mu kiganiro mwakoze uriya munsi ngewe numvishemo ijambo ariko iryo jambo nyine ngende aragikurikiranye ikiganiro ariko uravuga ati ubu ngubu nyine igihe ndimu ubu nonaha ubu iki gihe ubu nonaha ndimu umuntu wese yemerewe kumvugaho ibyo ashaka igihe nyine ndimu ntabwo ari ukuvuga ngo mubimvuzeho kubera ko ngo byagenze igihe nyine ubu nanjye ndimo rwose ubu ndi hano ngo buri wese aze yandikeho asinyeho isinya ashaka yacurika yacurukura nyine nta kibazo icyo ni cyo gihe nyine ndimu kandi icyo gihe gihindutse n'imvuga irahinduka ibintu byose regasa bereka mu ntimuzatekereze ko abantu bantuka bantutse ubu ngubu oya na kera mu mitima yabo barantukaga ahubwo barabuze aha barabuze aho yabitoborera cya kindi kituma avuga ati aha iri buye uyu muntu ari gukubita Mutesi yararihoranye yararaga ijoro ryose akeneye amanywa avuga ati ariko nzara imutere arya gutega ari mukubitiraho agize amahirwe abonye Mutesi aguye hasi akaza ati ntiza ntiza hano ntiza mutere rya aba bantu rero bamubona kuri kamera tuganiriza cyangwa se mubona kuri kamera babigisha mu buryo butandukanye baba aba buriyane umutesi n'abandi mujya mubona mujye mutekereza ko hari abantu bafite ubuzima basanzwe babayemo bafite imiryango bafite aho bakomoka bafite imiryango nabo bafite bareberera nabo bafite ubuzima babayemo ni umutuka ujya ujya mu nkweto z'ubukuta ariko wari ngewe yego ni mo na ari ngewe hajya ubungubu hanyuma ugarukiza ngo igitutsi cyawe bikomereza ubuzima ubuye ibyo uri kubabwira ni ukuri hanyuma ssbe wamenye ko dufite n'abadukunda batuba hafi kandi urukundo rwabo ari rwo rutuma dukomera tukagaruka mbese ibintu bitubaho nabagaruka njye nkaba nicaye aha umutima nashaka kubabwira hari ukuntu bareba nka buriyane buriya buriyane igihe ikintu namukundiye n'ikintu umutima agira wo gutanga ahagenda ahakira ahagaruka uri mwiza ngo uzi ibyo nibyiza ntago mpagongera kugira ngo utazi umutekano ntago undi mwiza ubu ngubu doze uri mwiza amahane ni make ingunda ntizigaragara ubu sabe yazarwaye ikintu gituma bamubaga nagiye mu bitaro rimwe nabwo kubera umunaniro nk'uko umunsi umwe nagiye mu bitaro buriya niyo mpamvu usanga ahantu uryamye ariko sabe mwarimu aho urayacitse intege ntuzabibone bariya citsi intege buriya niho arabizi hajambo afite ryo kuvuga ariko naza kuri kamera nyine ntaza nifitiye akamorari buriyani ngendanukundi cyo ngicyo ibikorwa agira bya kimuntu akora akorera sosiyete kandi ntabwo buriyani abikora akubwe hari umuryango yashinze abikoreramo n'ubwo abantu bamwe batekereza urabona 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 mujye mukomeza muvuge ariko uyu muntu wamugana afite ukuntu akora ibintu agira neza arabikora afite nuwabikorera sibyo afite nuwabikorera hanyuma hejuru y'ibyo ngibyo mutera

yambara umukristo ubara ni umukristo ariko ntabwo ari umwadeperi kuba muri kirisito ntabwo bigaragarira inyuma ariko kuba muri adeperi igihe kinini bikunda kugaragarira inyuma yewe ahubwo yego uyabona arahinduye njye kubatirizwa hano hirya uhinduruteze nga none se yari arimo atabatijwe yari arimo atabatijwe ubuye aba atabambatije muri tanganyika ariko hanze ibyo ari baza aribo baneye imyaka ariko ubu ngiye kwigira umubatizo muri fosikwe ni uko urido ubwa mbere niba nigiye kubatizwa barambwira ngo umuntu agomba gukoresha ngo umunsi mukuru mbivamo none ubu ngubu nyine nzabyitondera njye kwigira umubatizo banababatize kuko nshaka gusobanukirwa impamvu uwabatizwa n'ubundi baboya babatiza muri yorodani kandi muri pisine nshaka kumenya rero n'ubundi bantu bahura muri pisine nibashyiramo bakankuramo ni iki ni iki nyine bizamindura iki ni cyo kintu ushaka kubanza kwiyanduza ntacyo rero nta kizahinduza mwese utekereza ko amazi ntago ariyo akuraho ibyaha babatirizagamo kugira ngo abandi bantu nibabwo bayarimo n'ubundi ntirudane babatirizagamo ntizubabatize uzawumva mu buryo bw'umwuka uzawusobanukirwa mu buryo bw'umwuka ntawe uzawusobanukirwa mu buryo bw'umubiri uburyo bw'umwuka rero ntago ndamenya ngo umuryango uri kujya. kandi nanjye nyuma ya kamera nyine tuzagenda tubisobanura bazaguherekeza utese azaguherekeza kugira ngo ubyunge ariko adeperereyo yihurire yerekeye ijemo ntabwo basuka ntabwo bafite imisatsi ntabwo imbangukubwira ko impamvu mubwira ngo ndu mwa deperere niryo dini rya mama wanjye ni ryo nakuze nyine ni naryo icya cumi atanga kijyamo ni icya cumi cyane mvuga ko muri adeperere urumuga turi ka kwa karyo dina rya mama cyane nukubwira ko njye nakuze n'inkoma ni ngoma muri ntuze muri wa jemutiyeni sefuriya wambaye hepfo ariko wenda ibyo ubwa adepera byo kubera ukuntu ngaragara ariko njya njya no gusengerayo nyiriya pasiteri wa mama ageza hano no ku nsengera cyane uyu nguyu ntibikazabwa reka none se ni abantu batemera ko uyu muntu ari umukirisitu iyo avuze ubukirisitu nyine bahita ba kuba umukirisitu ni we oya ibyo ibyo bikamabwira kuri kirisito niyo umuntu ubivuga kuko yesu ni wacu twese hari abantu bashaka kumwiharira bakamugira amadeen isaha yacu twese ariko yesu ni wacu uwamwemeye wese akizera izina rye yamuhaye ubushobozi bwo kuba umwana w'imana ibintu rero byo kurebera abantu mu mashinete n'imisatsi n'ibiki ubitwara iwanyu mu idini ariko ntitujya muri yesu kirisi turarebera ntago areba idini areba umutima wawe turajya mu buntu no mu rukundo rw'imana ikintu mvura ni ukujya kwigarura rurimo uruhe biriya bajya bavuga ngo ni ishyikara ariko naje gusanga ari nyashyir'umuntu yihuriza aya ziriya ni impano z'umwuka na byo rero bishobora kurwigira heko ndabizi se bazajya gushaka ko ari abagabo njye numva bazivuga dewe harimo abatubuzi ariko harimo ibya bantu ariko biriya bintu ariko ngenzi ko ijambo rivuga ngo mu minsi y'imperuka mu minsi y'imperuka bazaza bavuga izina ryanjye nge bakore n'ibitangaza bakore n'ibitangaza ariko mwigisha baramaje ngo bazadutandukaniriza he ese arabasubiza ngo mugende bazabatandukanyiriza ku mbuto mwera mwera hehe na buriyaniye imbuto ndazera cyane reka nk'umwe cyangwa utekereze ko ari izo ngizo uri kurya ndazera si ubungubu mfite amashami ku mutwe ku buryo n'ejo izi ngizi uri kurya weri zihese njye kwera imbuto uko numva babyigisha uko namwe nanakora babyigisha ni ugukorera ibintu ibintu byiza abantu kandi ikindi ukamenya no kwitwara neza mu bandi none siyo wese imbuto kuko birangira banaguteye amabuye barayagutera cyane rwose rimwe na rimwe bakavuga ngo reka ukuri nk'ubwizukuru nasabye imana kandi icyo kintu imana nayizabye yarakinkoreye nasabye imana nayibwira abantu imana mbabarira sinzigere n'umusore nk'incike intege kubera ko abantu bavuze bajya bavuga mbyumve aha bisohokera aha kandi kandi ni ukuri biramfashe njye baraza bakavuga ibintu bakavuga bakavuga umwe akavuga aha hari ubuze kuvuga buriyani buno ntabwo bagishaka kuvuga kuri buriyani kuko nge babonye yuko ngo barambuga nanjye nkabasubiza bakadukira oruganizasiyo yacu ariko bakanze ubu bazongere eee dore ndarwaye ariko ntabwo urwaye umunwa se ati ngewe mujye mu ntoki atari kumwe n'uzatuka oruganizasiyo yatweretse konti arafitanye n'umwami we eee none bazabiryoze duka oruganizasiyo bakurega mu izina rya oruganizasiyo kandi ntabwo ngewe bazakorega nka buriyani kuko nanjye muri iyo oruganizasiyo ndimo nk'umukozi ndi umuvoronteri muriyo umutese rero nashaka ibyangombwa byagira neza se nzabibona wowe agomba kuba ishaka nzabibona wowe buriya ubu bwawe buzaba kandi mutese nawe ntugace ariko ntabwo ari kugira ngo ntugaceke intege sha mutese we mana kimwe nuko nanjye abantu babaje bambaza ngo bigenza gute nge nakabaye naracitse intege bibiri na cumi n'umunani nkabivamo nge mbona urwego ngezeho rw'imijugujugu ntagisubiye inyuma ndetse ubu hasigaye iki imijugujugu noneho narayikubise nanjye ari ibintu biba ku muntu wabuga ati wasigaye barayikubise bayikubita n'abana bange bayikubita n'umuryango wange bayikubita n'inshuti zange n'umuryango umuntu akagutukakajya n'umuryango akagutukiramo ibiganiro rwose umuntu akabikora agatukanabe nacu mvandavuganumvambabwire ikintu ariko cyakintu abantu ntacyo uzi iyo biriya bintu byose bikubaho ugasanga umuryango wawe umuryango muri kumwe uri kukubwira ngo komerahumura rimwe n'imwe ugashaka no kujya no guhangana hirya nabyo biragukomeza uzi gutuka ugatuka impande zose kari byo bishobora gutuma ujya no kwiyahura byibuze nongeye kumenya agaciro k'umuryango mw'abantu umwe mwubahe imiryango yanyu mureke twubahe imiryango yacu nashaka aba ari umuntu umwe wasigaranye umwubahe kuko burya amaraso si amazi uko byagenda kose imbabazi za rubanda hari ahantu zigarukira zikareka gutanduka kandi burya ntibazakubeshye sabin ugira gutya ikibazo hano bagahita babanga umuryango ntawe mu muryango we mwatuboneye yego no kwa muganga niko bavuga ugasanga babanye na mutesi utazi nyina wabo utazi nyirarume utazi n'umuntu n'umwe w'umuryango mutesi yahura n'ikibazo gikomeye iyo ni nk'impanuka ugasanga bari kubaza sabe babanye imyaka makumyabiri ngo nta wo mu muryango we watubonera ari we wakwereka icyo umuryango usobanuye imbaraga z'umutima zuzikora kuko hari igihe umuntu inyuma akomera ariko imbaraga z'umutima zikarangira zivaho wowe kugira ngo ukomeze arigira neza ukomeze ari mu rusengero bagutumire kubwiriza buriya ntabwo abibonye imaze kukubona inshuro ebyiri mu rusengero ariko zibagana imbere y'abantu hejuru y'ibyo abantu bavuze arikintu abantu badatekereza reka abantu ibintu mwakoreye Mutesi bamwe hari n'ababikoze nko kumushyingura mu kazi ukora uyu tureke gushyingura hari ukuntu ushingura umuntu ukajya unamukubitira amabuye aho wamushyize wamushyinguye ubundi biriya ni uguharabika umuntu ugamije kumwangisha rubanda urumva reka reka mbabwire umuntu ukwangisha abantu akakwangisha abantu kugira bakwange bakwanke wowe ntuziyangisha abantu ariyo nukuri ntakizuba yabikora ariko ikibazo ni uko nawe wabyikoreye ariko abantu kukwanga ntabwo bizaterwa n'ibyo abandi bakuvuga bizaterwa n'ibyo we wakoze noneho ikintu ukora iyo uhuye n'urugamba nka ruriba wirinda gusa n'ibyo bakuvuga wirinda gusa n'ibyo bakuvuga si mbere buri muntu ashobora kuza akavuga ati ''umutesi murabura ni umusinzi kabombori'' niba najyaga ngendana na buriyani agiye kunywa kamwe ngewe nzi ko ntaranasoma no ku nzoga ugahita umuvaho bitamuvaho nitwongera kugenda mwirinda gusa n'akantu na gatoya mbona aho kajyanye n'icyo kintu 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 ntibyari bikwiye kandi na rutayisire bari rutayisire twakoranye ikiganiro nk'umupasteri ariko n'igihe inama aranambwira tujye usoma bibiriya anambwira naho nzajya nsoma umupapa mwiza ndanezerwa dore uriya yamaye gifuti ya bibiri irihari ariko se ndayisoma nzayisoma ntago ntago tuva ntago tuva ntago tuva uwo murongo ni izi nzana anyere kuwo murongo ni izi ni izi yubiwe ngo njye nsoma mu isezeranurishya nzahere ku rupapuro rwa nyuma rwo kuyezo ku isezeranurishya urupapuro rwa nyuma rwiza rwa nyuma weramutse uzasome mu isezerano rishya ati nibwo uzamenya ikimana ivugana nawe tumajije gukora ikiganiro rero yegege

abantu sinzi ukuntu babivuganya ngo ajya kwa zakase bavuga ko yaraye ku munyabyaha ngo yaraye ku munyabyaha ngo yageze gute ubu umuntu yamvuga ngo ngenekereni na buriyani cyane kuko se buriyani atari umwana w'imana are njye ntabwo ndi umunyedi erega barebera ku myambaro amashinete kandi nanjye umuntu agomba kunyigisha kuki se ibyo bintu umuntu azi agomba kubyihererana ubundi se turenga ibyo ngibyo ahindi mirimo myiza buriyani afite irenze iyo mu rusengero itari iyo mu rusengero nta yindi mirimo myiza akora nta cyamara ye no mu rusengero arayikora uzi ko bibureyi ifite koko yizana dore nashyizemo n'aka kantu ngaho reka turebe kugira ngo ukajye mu isezerano rushe koko nyakubahwa kanoni kuba buriyani bibiriya ntarasoma n'imirongo ni dore yahashyize akarongo ndakureze rwose aho washyize akagozi ni ho wayireke ubu ubuzi kugira ngo ahantu ahombe amenye aho hantu ko ari mu isezeranurishya hari urupapuro ruri aha wowe ntabwo uzi ibintu biri kuba hano kuva antowani rutayisere yamubwira ya ya aho asoma yashyizeho akagozi ya ak ntarasoma n'umurongo <coughs> ni isezerano rishyaniisezerano do cyokora iyi ni intambwe ya mbere yo kugaragaza kobiisezeranoopapsoakamenyetso kariho ngenda kwekwa uza ngwereka mutuze ibaza kwereka ahantu uzajya uso ndaza kumwereka aho azajya asoma akagozi nibura ukimuriremo eeee aha ni akanyereka ko ari mu isezerano ryibuze eeee ndashaka uzige gusenga si ibyo noneho gusenga niyo matayeho gatandatu umurongo wa gatanu haranditse ngo ni musenga ni mukamira kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagode no mu nzira ngo abantu babarebe ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo weho ntusenga ujye winjira mu nzu ubanza ukinge urugi uhere ko usenga so mwihereranye kuko so ureba ibyiherereye azakugororera indi pasuwadi ni ijambo rivuga ngo so sibyo iso ijambo ry'ibavuga ngo abemeye Yesu bakizera izina rya bayishoze bwo kuba abana b'Imana uvuga ngo iyo dusenga dusenga data kugira ngo rero umuntu asenge Imana bisaba ko kubanza akaba umwana w'Imana niri ya mirimo myiza ukora buri yatwitwa buri urumukozi w'Imana nubwo abantu batabyemera twitwa bakozi b'Imana kubwo kwemerera umuhamagara ariko tukitwa abana b'Imana kubwo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nuvuga ngo biba byiza iyo utagiye kujya mu kazi utabanje kuba umwana kandi bikaba byiza n'iyo wabaye umwana ariko ukajya no gukora so digi buriyane rero ugomba kubanza ukaba umwana mu rugo kwa papa warangiza ukavuga uti data imirimo nkora nkorera muri kirisito Yesu buri iriya mirimo yose igomba gukorerwa muri kirisito Yesu turabona imana ya remyiture imirimo myiza muri kirisito Yesu iyi mana yiteguye kera kugira ngo tuyigendere mu ba kabiri kabiri wa cumi ni ukuvuga ngo ibintu byose ugomba kuba ubikora ariko biri hehe biri gukorerwa muri kirisito y'iso nibwo bigomba kuba bifite aho byandikwa bigomba kuba bifite undi musaruro wa none ndetse n'uwo mu buzima buzaza noneho ngewe icyo unifuza ni uko imirimo ikora izagarukira hano mu isi gusa oya ugomba no kuzayihemberwa hejuru muri se buriya wowe umurongo umwe muri iki gitabo kuva antoine yakiguha icyo gitabo gikomeye ku isi kubemera kubemerimana nihehe wasomye hamwe hagufashije muherezi yo bibi mwere. yimoyi yeah. ku Vantoine yakubwira ya, ku Vantoine yakubwira ngo kuva Pasteur Antoine yakubwira ngo uzaje usoma bibiliya Ni nihehe wasomye nihe hamwe hamwe ahashize ikimenyetso ko sabe mm. ikintu kigendera nuko Brian agomba kwakira gakiza akakira umwami Yesu akatura umwami Yesu Brian imirimo yose akora igakorerwa mu mwami Yesu muri none se Brian akaba umwana w'Imana page iyo page ya mbere ivuga iki

cyagiye mvuye ngo ndagikumura mu bitaro nkasanga nyine ari ahantu kumusura ni ikibazo ngahera arya mvuye ngo nshaka kuza kukureba uriya mufuka naje nikoreye uzane mesaje imwe yonyine ivuga ngo yesi aragukunda ni yesi aragukunda buriya yesi aragukunda kandi aragushaka yego hanyuma iyo umuntu akubwiye ngo ndagukunda aba aguhaye devuwari nawe ni umwemerera mugomba gukundana yego yesi aragukunda ibindi byose ibivugwa bigira gute ntacyo bireke yesi aragukunda umuririmbyi yaravuze ngo ubwo umwamiyesa munda ndamahoro hirya y'imijugujugu hirya y'indwara hirya yo kubagwa ukaba uzongera no kubagwa ejo bundi hirya y'ibigeragezo byose duhora nabyo isi buriya yesi aragukunda kandi ubwo yesi agukunda uba amahoro nto nawe nawe bose bugutuka urwana tukana nabo igihe kizagira igihe kizagira aho wangiriye inama nzabereka byose uzahita uvuga ati nawe niba bazajya bamenyera ngo ni uko wenda ngo ibyo bintu ngo na bifite ikibazo cy'amatsiko pasiteri arahari mutesi kandi wavuze ko nawe wumva waba pasiteri njyena nabivuze kuko uwo muhamagaro yumva uwo yanjyewe n'ubu ngubu uwamfata akampagarika mu bana akavuga ati ''shaka ikintu uvuga'' nshobora kuba mfite imirongo myinshi igenda icucitse nazi n'ukuntu isomwa neza igenda icucitse eee ntanazi n'ukuntu wenda bayisoma neza ariko ngiyenzi ariko nshobora kutabigisha kuri ibyo bintu byo muri bibi wenda ngo ngende nifashisha ijambo ry'imana kuko wenda ntarize ariko nkifashisha byibuze ibyo mpura nabyo byo niby'ukuntu umuntu yabana n'abandi muri sosiyete ntagire uwo abangamira kuko kenshi mbona ibintu bitugora ni ukubangama ugasanga umuntu hari igihe akubangamira ikindi ukabura nawe kwihangana ikindi no kujya mu kigeragezo ukumva ko ibintu byose birangiye ukumva ko imana yakuretse bigeze ko ikiganiro bari kuvuga ati impamvu ubona imana uhora usenga ugapfukama ukiyiriza ariko ukabona ntusubizwa uwo muntu nyine ari gusobanura ariko kuvuga ati impamvu udasubizwa ni ku cyumvayuko ugomba gusenga kandi kuko nibyo ugasanga umuntu wese akunda gusenga kubera ko yageze mu gihe cy'ibibazo ariko ntabwo ushobora gufata byibuze amasengesho y'umunsi umwe cyangwa ibiri uri gushima imana buri gihe ugenda kureba imana abigereranyi rero ni mu buzima busanzwe umubyeyi buri gihe umugera aho uri kumusaba ariko iyo umeze neza ntushobora no gusubirayo umushima uvuga ati rwose ndagushimiye mama cyangwa papa cyangwa se n'undi muntu aho guhora umubwira ibibazo bibazo ntaburi kintu mbigisha abarokore abarokore babikomeyemo babandi b'amahame y'ukuntu umuntu agaragara inyuma buriyani baba bamubona nk'ikibazo gikomeye cyane kigomba kwigizwa inyuma cyane kuko hari n'abantu bambwira kuki uriya muntu mwakira ku isimbi ariko nkabikundira ikintu ki tukaganira ibintu habona abantu byafashije batimanuwe ati ni ibintu byaramfashije ibuya ntibivugwa n'abakirisitu gusa ariko ngewe akajambo wumve ngo n'ubu ngubu n'iyo mirongo n'iryo jambo numva mu mutwe wangerezamo ni ijambo numvise umwana na gusenga ngo haranditse ngo ngo gutya ngo bigomba kugenda gutya mu byahishuwe bimeze gutya mu minsi y'imeruka bizaba bimeze gutya abatekamutwe baziyongera nkaba mbizi ko ibyo bintu byanditswe iyi biba rero itoze kujya uyisoma nibura mbere yo kurya yego nko muri iyi minsi utanywa inzoga kandi ese kubera ikivuga ngo muri ino minsi unywa inzoga ejo bundi umereza amakariso ntabwo wambaye wayini ndetse niba yijyanye harayijyanye haranasheze pe kuko ni amandumi buriya ukwiriye kumenya ko gusenga gusenga ubundi ni ugusabana nk'abu gusenga ari ugusaba ahantu rero tubyicira nuko igihe cyose tujya gusenga ari uko tugiye gusaba ubundi gusenga byakabaye ari ugusabana n'imana iyo usigisha abigishwa be gusenga iyo ubirebye neza usanga ikintu kinini kirimo ari ubusabane harimo imana kuruta abantu tata twese uri mu ijoro izina ryawe ntiryubahwe ingoma yawe yogere hose cyangwa ubwami bwawe buze ibyo ushaka bikorwemo nsi nk'uko bikorwa mu ijoro urumva aho hantu bivuye bikamanuka bikagera aho hantu bitaragera ku muntu ibyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijosi ariyo ugeze nijoro niba ujya urivuga ujya utekeza n'ubukene icyo ushaka apana wowe icyo utekeza mu mutima wawe nyine ni ugusenga usaba hari inyigisho nanyuje kurigira neza yitwa gusengana umubabaro uburyo umuntu ashobora gusengana umubabaro ese mu mubabaro barasenga ijambo ravangwa ubabaye nasenga ese niba ari ko ijambo rivuga ndi mu mubabaro nasenga gute hari ibintu bitanu ugomba gukora igihe cyose uri gusengana umubabaro harimo n'iryo jambo rivuga ngo ubu ubwawe icyo ushaka gikorwe ibumoso buriya Yesu igihe yasenganaga umubabaro hari ahantu yasenze aravuga ngo nshaka ushaka ntibibuke ushaka iyo tubabaye dukunda amarangamutima ashobora gutuma twifuza nabi sabe yaba yapfaga buriya ntago ari agace k'amaguru mutesara akajyamo momo iriya modoka yaba yamuhitanaga bose bari kumvuga yaba bagendaga bagapfa aya ni amarangamutima y'agahinda bisaba rero iyo uri gusengana umubabaro wowe ubure ubwire imana ngo ibyo ushaka ari byo biba ubushake bwange buhagarara ubu pasita buriyane kuri izi mbuga amaze kumenyekana cyane n'ibikorwa akora niyo mpamvu byihuta ntabwo ariko nawe ntabyo ukora ariko imbaraga wabikoresha nk'umusitari wabikora nk'umusitari wo ukarukarana nka pasiteri biratandukanye n'imihamagaro ntihuse ubona dukwiye kumwigiraho iki kuba akora ibikorwa byiza pe nubwo arababipinga ariko arabikora nibura bapinga ibihari ntabwo bapinga ibidahari ikintu ngene regaye ikintu nigira kuri buriyani mukwiye kumenya ko uyu ni cyo kumwigiraho muri rusange muri rusange ikintu dukwiye kumwigiraho icya mbere niba wita umuntu mubi muri we hakaba haturukamo ibyiza ihera kwa mbere bivuga ko umuntu ari mubi ni umupagane nakijwe buraburebino nk'ibi kandi muri we hagaturukamo abana bariye hagaturukamo minerivare umwana yize yageze gute n'abamurebye bakishimireka n'abamureba bakishima uwo muntu ashobora kuba ari mubi ku rwego rwawe ariko ntabwo ari mu rwego rw'abandi ukwiriye kumenya ko umuntu wanga wowe ntabwo abandi bose bamwanga ubudakunda ntabwo abantu bose bazaho batamukunda kuba udakunda dijye buriyani ntabwo bisobanuye ko uzazi iwangi masaka ngo umwire ngo nawe wimukunda uwo ni umutwaro wawe ku giti cyawe kabiri rumva yego uwo ni umutwaro ku giti cye kabiri mukwiriye kumenya ko umuntu wese ufitiye umumaro abandi bantu ararwanywa iki ni ihame yaba ari pasiteri yaba ari yaba ndese guse mbamwita ngo ukira yaba ari umuntu ruharwa wa undi uvuga ati genda umukozi wa shitani ariko muri we hakaba harimo ikiganza kigaburira imfubyi n'abapfakazi urya umuntu ararwanywa umugira neza wese ku isi ararwanywa gatatu mukwiriye kumenya yuko nta peti ry'iritoragurana ribaho urarikorera urarikorera mu gukorera ipeti ryawe rodi jebriani harimo n'amabuye harimo n'ibitutsi harimo no kugwoka harimo n'ibindi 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 hanyuma igisobanuro hizegiserensi yari atubwiye ngo igisobanuro cy'umuntu ugutuka ugusebya ni ukubaho neza ni ugukora cyane ukabaho neza ntabwo unyuze ukuntu atuye ahantu heza ibi ni imvune ibi ni ibyuya sibyo ibi ni ibyuya bye rero si ntibaze ko igitutsi cya wa muntu cyakize kikarenga uyu muryango kikaza ku meza mu isafuriya yegeraga nanjye mbahera umwanya aho hirya iriya ubundi iyo ugiye kwiruka hano mu gipangu birya byose ubisiga ku irembo noneho ikindi dukoze ibintu bidafite ababirwaye byaba ari ibisanzwe umuntu nanjye yigeze kumamagara ma magana arambwira ati rero buriyani icyo gihe niba ifite ikibazo abantu bari kumvugaho bari kumvugaho nanjye nyine ndi kurwana n'amagambo ya sabeya cck uretse gatungo ubuge umuntu arambwira ati buriya nta umuntu ntabyuka kuwa mbere akuvuga neza agushimageza kuwa kabiri akagushimageza kuwa gatatu ibyo bintu bituma wirara ntukore ukaryama ukavuga ati ndi mwiza ibintu byose ni byiza atari ko iyo abantu baje bakakuvuga nabi baragucarenginga bigatuma ushaka kumera nk'uri guhatana nabo kubera ibyo ibyo bintu rero nibyo bituma umuntu akora kandi noneho bigatuma ukora ibintu byiza byinshi bigutandukanya kandi ibintu uvuze ni ukuri nibyo pe urumva wirinda nimba bavuga ngo buriyane ameze gutya ni ikirara ariko abo bantu bavuga ngo ni ikirara ntabwo ushaka ati tubwire nk'ingero zingare zikwemeza yuko buriyane ari ikirara ntazabona urabona uyu muntu atanywe urumogi wamuramubonye ntarambona uyu muntu ntanywe inzoga si umusinzi ntarambona n'asinzi aheruka aho ntanywereye wirinda gusa nibyo bakuvugaho yee wirinda gusa nibyo ariko urazinywa ntabwo nyenywa inzoga kubera yuko narazinywaga pe ariko burarwaye ariko oya si no kuvuga ngo ndarwaye ariko ntibukira narazinywaga ariko mvi ikintu cyatumye mva ku nzoga vuga si uko ari isi n'agakiza ngewe nanywaga inzoga mu gitondo nkajya muri hangova bigatuma najya gukora gahunda zindi nari mfite zo gukora ugasanga niba ari mfite kubonana na sabin nabyishe telefone si ndi kuyumva ibyo bintu rero bituma n'umutwe ariko sinama uvugishuri utinya imana we uhirwa kumara ariko ari kunywa inzoga usibye karaga champagne kabiri waguze kuri wani emu zikomere ubu na kabiri champagne yabi moweti hindutse abiri ariko iyo moweti imwe ariko mani imwe imwe sirasindisha rezo twarasinze uwarasinze egereye heheheheh bata mu by'ukuri ukoze ibintu bidafite abantu babiri inyuma babirwanya byaba ari igisanzwe kandi Mutesi nawe uzakomerezaho nange nicyo nakubwira uyu ni umwanya mbonye wo kubikubwirira kuri kamera uzakomereza aho igihe cyawe cyo kuva kuri iyi sini kigera uzigendera natwe tuzagenda abakurwanya nabi igihe kizagera baceho umwe umwe ariko hari igihe umuntu akurwanya we ukagira ngo wazaguma hano ewa ntari umuntu urwanya umuntu ukibaza uyu muntu inyungu niyi uretse amafaranga avana kuri yutube inyungu ni niyi muri make kuba buriya twamwakira hano yafashije abantu tukabyereka abantu kugira ngo igikorwa cye Kuki kucyutuge icyo gikorwa nuba dufite ikindi ntunyibagire erega mukure kumenya ko umunyeshari umunyeshari nawe wemere ko ishyari ariryo shuri riryanya umuntu yiga ubundi agahita abumoroza biriya byose ni umwuka wishyari wo kumva ko dege buriyani ibyo ari gukora agiye gutera imbere biramuviramo gutera imbere akavuga ati ngewe nge kurwana no kumukubita hasi no kumwangisha abantu kugira ngo bareke kumufasha gukora ibyo yakora kandi n'ubundi ibyo bintu atanagenda wenga abikora n'abandi bavuga ngo umutese yakoze kiriya kiganiro ku isimbi ngo kugira ngo abone amafaranga umuntu yapfushije nta nubwo yasabye amafaranga donko turi kubwira abantu ngo ikiriyo kiraha naha abihinduye amafaranga nk'ibintu umuntu abihuza abantu nifuzaga ko byibuze mbona abantu baze bamfate no kubitema ngere kaba no kubabwira nti abifuza gutabara mutabare hehe muri amerika muri Amerika kwa nyakwigendera kuko niho ndanababwira ngo ingese nzajya kubera ibibazo runaka mfite ariko bihinduka ngo bari gusaba miliyoni mirongo uyashakaga ngo urabona ngo miliyoni izi ni izi ni iz'amafaranga urumva we icyo ashaka ni iki uyye nabonye n'ahandi ngo njye nawe ngo nitwe ngo twamwishe uwo muntu nawe we bafite ikibazo cyo mu mutwe urumva uyu abantu bafite ibibazo ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu afite ihungabana cyangwa se ngiye kubabwira ikintu nabonye kuri izi mbuga nkoranyambaga iyo wibeshye ukagira abakunzi urabizira urabizira iyo ugize abagukunda bisaba ko ukora ibintu ntagire umuntu ubikurikira bisaba gukora ibintu ntagire umuntu ubikurikira buriya ni ubugubu birasaba ko usabwa kugikurikira kikagira nka bibiri nka bibiri ibihumbi noneho rero kandi ibizigira n'ubundi wamwavugaga ngo n'ubundi abantu bagukunda ntago bagenda urumvaga ariko hari n'abaza kugikurikirana bagirango bagenda bajuguramo utugambo nka tubiri kandi ntawe ubura amakosa mubyo yavuze ariko akavuga ati ndashaka kujuguramo dukosa nka kamwe tubiri dutatu ngemenye ko rubanda ntabwo bazamwa ni ukundwa uzamenye ko hari abandi bibereye ikirangiza wenda ukareba ibyambayeho mu minsi yashize usibyeho we twavugaga nk'umuntu uri muri amerika muri canada he hitekerezaga akunzwe njyana nk'ikirango akora ibiganiro ni imana yamamagaye hari umukozi w'imana mugenzi wanjye w'umudamu ariko senyoberwa igihe umuntu azakora ibintu byiza abantu bakavuga ati noneho turagushimye ni uw'umumaro muri sosiyete nkurikije amavuga ngo nti uyu muntu mu mubye ukorakorera neza sosiyete ariko hari ababivuga sabin buriya hari abazi ko ukora neza nguki hari abantu baba babizi ko ukora neza banabigushimira banakubwira batikomeza abo nibo batuma utanacibwa intege n'abandi bakurwanya noneho umuntu w'umukozi w'imana mugenzi wawe ngewe mudamu hari umunsi yagiye kuri social media aramara bikaramara ashoje umupasitiri amwegera amubwira ati ese buriya mutese ku mafu z'amagambo mabi cyane kandi hari umudamu mugenzi wawe kubera ko akagiye ukanamusura niba ibyo unavuze ari ukuri ntiwagenda ukanamuhugura sinabonye gutya na gutya gutya na gutya ntaho wamuburira baramubwira ngo reka reka ngo uburanga abantu be bose ndabarangije ndabatwaye ngo abantu bose bamukundaga bamuvuyeho ndabagerwe reka reka mbabwize ukuri nta kintu na kimwe isi yakora ngo ikwambure abantu imana itarakwambura kandi nta n'iki isi yakora ngo iguhe abantu imana itaraguha gusa icyo nakubwira ati duge buriyani komera njyana azize buriyani ara bize nange nazize wowe twikomere buri wese abura kose yaravuze ngo miliyoni nabwo ibihumbi mirongo itanu mu gitondo ariko yawe niyo muntu arinze ikatazuzura ejo bundi nagiye kurebaho mbyibutse ni ariko ubu wasanga ntibavuye nta byo uzavuga bati ''herererererere'' mubufate mufata umujura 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 yakomeza imirimo myiza imirimo myiza n'abandi bantu mugihe mureka ''umuntu natangira ibikorwa byiza'' tujye tumukigikira aho abantu bafite ibikorwa bibi umuntu natangira igikorwa cyo kugira abo yatabara yafashe tumutere inkunga kandi ko ku isi nta muntu utunganye uhari ariwo wutukana njye wicaye hano ari pasitoma perezida wa we batuka ari we utukana turi imbere y'imana turi abantu b'amafuti cyane imana niyo yonyine iduhindura abana bayo muri kirisito Yesu n'aho undi twese turi abanyabyaha turi abanyabyaha hanyuma buriyani hari kutubwira mufite ni igikorwa cyiza cyo kwibuka mushaka kuzajya gukorera mu burasirazuba kayonza kigeze hehe bimeze gute ku wa gatandatu tuzajya kwibuka ku rwibutso rwa nyirayo mu tuzajya kwibuka ku rwibutso rwo ku gisozi kwa gatandatu hanyuma rero icyo gikorwa ntikirangira ni ku rwibutso rwo ku gisozi kwa wa gatandatu nkarabindi ntabwo bikiri mwiburasirazuba birahari Iburasirazuba rero naho turashaka kuzajya tugiye kubakira uwarukotse jenoside yakorewe abatutsi icyenda kane kumwubakira nka la perle ntabwo turafata itariki yego tuzamenyesha abantu ariko ubwo urumva yuko tuba dugikeneye abantu la perle ni abantu ni umuryango mugari urimo abantu bose abakeneye kuzaza baca hehe abakeneye kuzaza ndaguhereza nimero ya rapere nyirizina ariho abantu bazajya banyura n'umuntu ushaka kubandikira n'umuntu ushaka gutanga ibitekerezo n'umuntu ushaka gutanga ubufasha kuko ntabwo tuzajya kubaka dukeneye amabati dukeneye imisumari dukeneye ibiti ibyo byose n'umuntu ushobora kubona umuntu w'akavuga tigiye we ibyo bintu nzabikora hanyuma rero ubwo ndaguhereza nimero ya rapere uyipiningeho ugenda ushaka gushyiraho nimero y'imbuto yanjye imbuto se niba urwaye hazifata nkazazikuzanye ariko umuntu wababwiye yuko umuntu urwaye bamuha imbuto ahantu hose zikwiye umuntu arwaye ariko imbuto zigarura ubuzima zigarura ubuzima ubu se ntoreye ndariye umva ndumvire ndayuzuye ni ukuri mu by'ukuri nta wakenera gusapotinga buriyane na fondasiyo ye ngo bimunanire waca kuri mutesi waca kuri nge waca kuri aho wanyura aho ari hose kuri insitagaramu muri puratifomu zitandukanye waca kuri jihadi waca ku muntu uzi uzi buriyani ntiyakakutabura ukuntu umugeraho kandi intego bafite ni nziza hanyuma n'abantu kandi ntujye mukunda umuntu ariko zimuze za mukunda umuntu ariko ari muzima muri iki gihe urwaye ntabwo abantu bagusuye ntabwo abantu basuye nyine ni abantu banyu hano mu rugo abantu bo ku kazi n'abantu bange bahafe ninde we kurwaje ngende nashaka kuza kurwaza abantu barwaje nyine ni abaha mu rugo na muyango na jihadi reka imbuto ni inde wazikataga barazinzaniye mama nyina baraha aha hano mfite abarwaza nkagira nyine n'uw'imburamukoro ari we teje bakata imbuto zikunanira rye aba mbwirata ariko se uretse kurya cyane kubona urwaye byagaragara ariko abantu baranze harimo abansengeye yego kandi ntabwo nabura nawe n'umuntu ngo ntago yansuye cyangwa se ngo ntago yamfashije kuko ni amafaranga menshi aha muriki ibirintu biranakomeye yego no ku itariki ya mbere birakomeye kandi bakomeze kandi banatsengere no ku itariki ya mbere nzajya kwivuza mbe ya kubona sabin umuntu ufite urukundo nta na ntanarimwe kwigomwa bijya bimukomerera kuko gutanga no kwigomwa ntabwo ari ugusagura yego ahubwo umuntu udafite urukundo niwe gusagura bijya bikomerera ariko iyo ufite urukundo na nigomwa kubwa mugenzi we cyane pasitamu tesi ijambo ufite ku mutima waha uyu muryango mugari urenga miliyoni iri hano ku isimbi ni irihe dusorezaho tunasenga aha urakoze cyane sabin mani umugisha ni ijambo nkunze kuvuga ndimo ndana rivuga cyane ni ijambo rivuga ngo mukundane nkuko nanjye nabakunze mukundane nkuko n'abakunzi buriya ntugomba kujya nkunda mukundane nkuko yuzuye dukunze ku buryo no ku musaraba wahajya uva aho unyishyuye ariko hari igihe wagiyeho mpfe ibaze mukanyagurije ibihumbi bibiri bingahe niba ari bine birindwi birindwi kukiracyana bagiye kuvuga ijambo ry'ibara rya miliyoni miriyoni tugiye gusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na yohana icyo cya cumi na gatatu mirongo itatu na kane haranditse ngo ndabaha itegeko rishya ngo mukundane nkuko n'abakunzi mubare ariko namwe mukundana ibyo ni byo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwabange ni mukundana mukundane nkuko nange n'abakunzi iri jambo ni yose ubarivuze riragoye ubundi murabizi ko hari isezerano rishya hakaba isezerano rya kera n’isezerano rishya muri isezerano rya kera twari mu buzima bw'amategeko hanyuma isezerano rishya ryazanye n'itegeko rishya ryazanye n'itegeko ry'urukundo kera umuntu yaricaga nawe bakamwica kera kubabarirwa ibyaha byasabwa gutanga ibitambo noneho ijambo ryo rutubwira ngo imana yakunze abari mu isi cyane bituma utanga umwana wawe w’ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka nuko iki yakoze ni iki imana iratureba itugirira imbabazi muri izo mbabazi irifata itubabarira muri yesu kirisitu kugira ngo muri we niho imana yiyungeye natwe imana yasaga kuko niyo ateye umugongo umuntu ariko muri kirisito imana irongera yiyunga natwe ari nayo mpamvu ngo yagombaga kuzitwa emanweri emanweri bivuga ngo imana mu bantu imana iri kumwe natwe mbese araza abana natwe aranjye aravuga ati rero mbahaye itegeko rishya murabizi mwarimu ufite amategeko ya mose ariko ubungubu noneho mbazaniye irindi rishyashya noneho muri iryo tegeko niho yayandi yose ya mose akubiye ni itegeko ryitwa urukundo mukundane nk'uko nanjye nabakunze iyo turebye kera bava ngo ntuzibe ntuzice ntuzagire ayo mategeko yose ari mu rukundo ukunda umuntu ntiwamwiba ntiwamwica ntiwamusambanya umukunda koko ntiwakwifuza umugore wundi ntiwasuzugura ababyeyi bayo bakunda ni ukuvuga ngo yesi arangije aravuga ngo mbahaye itegeko rishya ryitwa gukundana none nimumara gukundana mugende mukundane nk'uko nanjye nabakunze uko yadukunze ni gute adukunze tudashobotse adukunda turi babi adukunda nta kiguzi twabasha kumuhereza aratwitegereza abona turarorongotanye turi bivume byo kurimbuka aradufata aduhindura abana b'imana binyuze muri we muri we mu rukundo rwe mu maraso yemeneye ku musaraba musarabigogota arangira aravuga ati mbahaye itegeko rishya byonyine mugende mukundane nk'uko n’abakunze uzi icyo bisobanuye mugende mukunde mukunde n'abatabakunda si indi pasiteri nahise ababwira ngo iyo ngiye gusenga sabe iyo ngeye gusenga ndaro abantu base nkavuga ngo mwana ariko muba nsengeye ngo bariya ngo kari agatsiko kaba ari abantu bahize kumpfa kazangirira nabi ngo bariya ngo ngo bakure moya bose ndabasengere kuko ijambo ry'imana avuga mwifuriza imigisha babavuma mubababarire buriya ngo no guhora si ukwacu guhora ni ukwimana niyo yonyine ngo ihoreshe uburakari bwayo ariko ijambo ry'imana tubwiye ngo mukundane nkuko nabakunze nusa ntabwo ushobora gusenga umwana uriya muntu yari ambabaje uzamumpanire ntabwo iryo senge ntabwo imana ryumva ngo nabigira iyo umuze urwo rurimi reka ukuri n'abantu rirwa zakanyarira banguka gutabara nyuma bahirika buriya nuhirika amabuye ngo nubwo reka ibintu byose nasabwe imana itabwe ngo ngo duhiritse ngo nguriya muyobozi ngo ku kazi ngo tumere nabi ngo mfashe inkoni ngo ndabakubise ibyo bintu ntabwo imana iryo byumva urwo rurimi ntabwo imana iruzi wamara n'ibyumweru bitanu uri gusengera Mutesi nabi Mutesi asengera sabe nabi ayo Imana nshimana ntigiyumva ijambo ry'imana tubwira ngo ni musenga jya muvuga ngo data byonyine wamaze gusenga wese imana data muri data niho arimo kwica umwana nta bihari kuko wawundi uvuga ngo nawe imana imugire nabi nawe ni umwana n'uwese nigutenge we dariningi ashobora kuza kusaba kwica darilene ntabwo bishoboka cyokura arabivuga nkabyumva kubera ko nuzuye imbabazi nkaba ntamuhoza nkaba nagira bute na darene nkagenda nkamwigisha bose nkabaha gukundana no kumvikana niyo binanze umwe mutuza mu cyumba cye undi nkamushyira mu cyumba cye muri nge n'abana bangiye bo ubwo bahisemo kurwana umwe afite ibuye undi afite ibunye ariko imbere yanjye nk'umubyeyi ni abana kuko rero daringa afite ibuye na dalen afite irindi nge ntacyo biriya mpindoro ku buryo nagirira umwe nabi kubw'amarangamutima yundi mu isengesho ishuri abantu nabi imana ntarigize ntabwo iryumva mukundane nk'uko n'abakunze n'abakunze muri babi bakunda mutabisa bakunda mutabikwiriye n'ujya gukunda abantu nk'uko mama wawe yagukunze ukabakunda nk'uko umugabo wagukunda cyangwa umugore wagukunda cyangwa iki uzabakunda nabi kuko hari aho bigera umubyeyi akaba yakwibagirwa umwana we hari aho bigera umugore akaba yagusiga cyangwa umugabo yagusiga ariko nugira urukundo umwimerere wawe ukura mu mana urukundo imana yadukunze akaba ari rwo rujya gukunda abantu ntabwo uzigera wicuza ntuzatsindwa n'umusimu umwe kuko imana yadukunze idategereje inyungu igihe cyose ukunze umuntu utamukunze urukundo rwavuye ku mwana niyanda uvuga ngo naramukunze arampimukira narabikoze arangije ngira gutya na gutya yanyituye nabi namugiriye neza urwo ntago ruva ku mwana mukundane nkuko nabakunze iryo ni ryo tegeko rishya imana yaduhaye rikubiyemo ya yandi yose kabiri kubigishwa ku bantu bamenye imana ngo mugende mukundana nibwo bazatuma bamenya ko muri abigishwa wange nyakuri bakoze imana banyumva bapasteli bapa bavuga butumwa mukorera kuri social media anditse no kwise n'ahande abo muri kumwe mu nsengero abo mubana muri karitsi izinzangano ziri mu bano b'Imana ntabwo ntabwo uzigera ubumwigishwa wa Yesu Kristo nyakuri igihe udakundana n'uwo mufatanyije kwakiraga kiza ni mukundana mm. nibwo bazabamenya ko muri abigishwa wange nyakuri mm. ariko nimo dakundana bazabita abanyabinyoma bazavuga ko muri abigishwa inyoma kuko nta rukundo mufite nawe muganye murarwana murasebanya muraza mugatukana muraza mukagira gute ntabwo muri abakozi b'imana ntabwo muri abana b'imana ntimuri abigishwa ariko nimukundana ba bandi wakwa kundi dje buriyani yavugaga nabo bazamenya ko turi turabigishwa nyakuri avuga atari kugomba na Mutesi akundana na sabin kandi aba pasiteri reka nange ngende mbajyemo kuko banyeretse urukundo so rero urukundo urukundo ntibaruvuga urukundo bararubona aho kumara imyaka icumi ubwira abantu urukundo uzamara iminota icumi ibereka abantu urukundo urukundo ni ibikorwa kuko imana yakunze byatumye iyo ukunda bituma urukundo akazi ntabwo ruba ruhari urukundo aho ruri akazi uraryama ukarara udasinzire kubera abantu batanakuza utaranabona iyo ufite urukundo uhora na lisite y'ibyo utarakorera abantu ariko iyo udafite urukundo uhora na lisite y'ibyo wakoreye abantu ni ukuvuga ngo iyo umuntu adafite urukundo ahorana na lisite y'ibyo yakoreye abantu ariko iyo umuntu afite urukundo ahora na lisite y'ibyo atarakorera abantu si ndamuhamagara si ndamugemurira si ndamusura si ndajya kumureba ese ubameze ate ese ubu yariye ese ubu yanyweyeyo ugashyiramo akajana ukamuhamagara urwo ni rwo rukunda ubundi mukundane nkuko nabakunze uko nabatekerereje uko nabitayeho uko nabababariye namwe mugende mutange imbabazi mwikomereze urugendo umuntu ikamabwiza ukuri umuntu nagukundira muzakundane natanagukundira uzamukunde wigendere ntabwo ari itegeko ngo abo dukunze badukunde ariko ni itegeko ko ugomba gukunda gukunda ntabwo bikiri ibintu tubwira abantu tubinginga dukomakoma no ni itegeko mbahaye itegeko rishya ni ukubikora ku itegeko wanze ukunze ugomba gukunda kandi ntabwo urukundo dukunda abantu ari urwo tuzabishyuza oya ahubwo ni urwo twebwe imana twishyuza ntabwo imana izambaza ngo kuki saba atagukunze no izambaza ngo kuki utakunze sabe nagutumye gukunda ibyo gukundwa ubundi wowe imana yagutumye gukunda ibijyanye no gukundwa iyo yaguhaye urukundo mbere bivuga ngo n'urwo utarubona mu bantu imana yagukunze birahagije intambara yose warwana ibyago byose wanyuramo agahinda kose wagira urukundo rw'imana rurahagije kugira ngo rugusange muri ibyo bintu rukurwanirire mukundane nk'uko nabakunze bakunde utegetswe ni itegeko ko ugomba gukunda ugasaba imana imbaraga z'umutima zo gukunda kandi nushaka gukunda abantu ukavuga uti ndabigenza gute uzabanze urebe uko nawe wikunda kuko imana yo bamubaza aya mategeko uko ari abiri yaravuze ngo bamubaza ngo nakora ne kugira ngo nge mu ijoro niriyo tegeko risumba ayandi iki nakora yaravuze ngo ni ibintu bibiri ni urukundo ni tu andi wanu byose biri ni bibiri ariko biri mu rukundo biri mu kintu kimwe yaramubwiye ngo ukundisha uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose ubikundisha witeka numara kubikundisha uwiteka, ubimanukane ugende ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda ngo ibyo bintu muri ibyo niyo mategeko yose akubiye noneho twebwe turabicurika nkabanza nkajya gukunda dijabriyane yamara kunkomeretsa umutima ntahita nzamugenda nkajya gukunda uwiteka nkajya kumuririra nkajya kumusaba urukundo ariko iyo mbanza gukunda uwiteka yari kuma pakeji y'urukundo ubundi rukundo rufite pakeji rurihangana rubabarira byose rwizera byose ruriringira byose urukundo iyo ruhagurukanye ruba rufite igikapu cyuzuye ibikoresho byose noneho iyo ugeze kwa buriyani wabanje kuruvana ku mwana buriyani icyo agukoreye urukundo rukubwira ati akira hano hakenewe kwihangana yakongera ikindi itakira hano hakeneye kubabarira yakongera ikindi itakira hano hakeneye kubyizera kumwizera yakongera ikindi ariko iyo ugiye kunda buriya hano utabanje kujya kwa nyirurukundo ngo aguhe igikapu cyuzuye ucika intege bigitangira nta nubwo nta nubwo bikunda ni ukuvuga ngo rero urabanza ugakunda imana n'umutima n'ubwenge bwawe imana mugakunda ni ikaguha urukundo ujyana mu bantu iyo uguhaye urukundo rwo kujyana mu bantu ni ukuvuga ngo niyo abantu bahinyuye rwa rukundo uko byagenda kose urw'imana yaguhaye yagushyizemo rukomeza kududubiza ntabwo rukama sabin ntabwo rukamusanga ngo ukuraho imbaraga zikunda uriya muntu urya ntabwo ari inge ahantu bampaye urukundo ruhora ruvayo buri munsi bahora buhirira ibyo bamaye niyo mpamvu uko byagenda kose ntabwo ntabibasha kubanga ntabwo ntabibasha kwanga umuntu ibyo yakora byose ntabwo nzamwanga nshobora kumwirinda kuko namubonanya ikibi namubonanya imbuto yikibi nkamugendera kure ariko urukundo rwange ruba ruzamugumaho iteka ryose mukunda ni nkuko nabakunze ukunde mugenzi we nkawe ubwawe none se buriya nta hari ikosa na rimwe wakwikorera ku buryo wakwiyanga ntabwo bibaho bibaho hari iki na kimwe buri munsi ntworeho witekerereze ibyiza cyane uko rero ubitekereza ntibitekerereza nange ni nako ugomba kubitekerereza abantu ntabitekereza na rukiza ubakwihakanye nk'umu adeperi iyi cyane mwese kuze nyishaza kandi nirwa ndikugenda mbyumva ko nayo ngomba kumutekereza nawe n'umwana w'imana rega nawe ugomba kumukunda kuba ugomba kumukunda ntibisaba ngabagukuru biraremereye hano buriya zikunda mugenzi we nk'uko wikunda imodoka yawe niba warugiye mu mujyi nka ba nabwo aricyo bivuze sabin ntibeshya buriya ni imodoka uyu rero nawe dore mbabaga uzajye umubwire mirongo agomba mva mbwirebo wowe ko twazanze uzi matara yo gusana hariya kinyarwanda uretse gakeya uretse ufata bibureya uretse nashyizemo akarongo kuba nubatse inzu nkayuzuza kuba ngo ukunda ntago uva nkunze nyigutuzemo ndakwereka aho ntanyuze kugira ngo nyubake nawe uyigire ndakwereka ubwenge nakoresheje ngo ngera aho ungeze ibyo byakorora bane ntabwo bivuze ngo ni ibihumbi magana atanu ngo mfite ngo mbiterure mbihesa beno ahubwo ndafata sabin muhagurutse aho yicaye mubwira ni ngwino tujye gukora mwereka nanyuze mbona mbonaya magana atanu niba wabwira uwo munsi ndakugaburira uwo munsi ariko indi minsi uzigaburira ariko byibuze niba naritekerereje ngewe mutese nkanzura ko ngomba kujya njya mu gikoni ngacana acana ijoro ndeba kubwibiriya ko mba mfite byo gutekera abageni si sibyo inzara nkavayo dore nk'ubudo nkurako ubu zirareshya ubu ni ikirakamperuka ikamperuka ikiraka ntabwo zirenga keke abageni cyane ni ukuvuga ngo uri umugeni uzawuye umugeni ngewe ndakubona ibiraka byinshi by'abageni nkeka neza kuri makumyabiri na gatanu uzateka muri jaliya kuri nyabugogo kuri kuri eveni gadeni urumva ufite no mu kwa karindwi hano munsi y'ikibuga i kanombe nimero ni zeru karindwi umunani umunani zeru karindwi umunani umunani itatu rimwe inani gatandatu inani umunani sabe niba yagiye pasiteri mutesi naranzwe ko ngomba kujya mu gikoni nkatsa si byo? nkaba nakura miliyoni nkagura uwo mwenda nka sevinga umwana wanjye akarya akaba yaniga nkaba ntahantu heza nuririraho ntuyukaririre ibyo nambara nzabyemera ko udafite ubushobozi nk'igihe nta rimba ufite mbe ntabwo umwenda umwe cyangwa mbe ntabwo uri munsi yawo sibyo nindangiza nzego wagutse nk'ubwirenti rero nnadukanye gukora nkoresheje amaboko nyemerewe uze nkwigisha uko dukora uzaza nkurara nijoro rimwe urebe ukuntu ndara ntetse amaso yatukuye nkarara mu gikoni mu gace ukambana muri baze batibaha umugore yambaye neza ariko sinabitoraguye mukundane nk'uko mwikunda niba waritekerereje ukishakira umushinga rata buriya kubera icyo utajya kubibwira abagore bagenzi bawe mubibwire abagabo bagenzi bawe ubabwire ko bagomba guhaguruka bagakoresha amaboko aho kugira ngo twese twihangire iki imishinga mutese we babashaye gukora ibyo ndababaye kubashaka bihana ndetse ntago yumva ibi bintu byinshi mutese iyo babashe gukora ibyo kandi kabuhereza bene akazi twita ko gasuzuguritse niko birangira akaduhaye icyubahiro niko katwubahisha kaduza n'abakomeye iyo wakise ko gasuzuguritse nta muntu n'umwe utakora ahubwo ikibazo aho urebera urwego rwawe ibyo wakora uhereye hasi wazagenda ukarugeraho mukundane nk'uko n'abakunzi sibyo ukunda mugenzi we nk'uko wikunda niba wumva utabwirwa ukaba utaburara kandi ukaba uzi ko utabikura mu bujura cyangwa ngo ubikure mu buhemu nta kuntu wabwira abantu batandatu imuhaguru ke dukore nanjye nawe ikunze kwiyicisha inzara ndahaguruka ngo tujye gukora ukanabisengera mbibutse ko ari n'ukora bikanga wowe nawe namwihanganisha ntabwo ari buri wese uhinga ngo yeze sabin si na buri wese uroba ngo agire icyo afata oya si na buri wese mva ntabwo ari buri wese wirukanka n'ibintu ngo azabigereho icyo gihe nacyo kibaho ariko ntabwo gihoraho imana ihindura ibihe aha Mutesi mutetse ibintu avuze birakomeye ijambo nababwiraga gusa buriyani zancirika uretse gato ukunda mugenzi we nkuko uri kundi uri kuro gusa ni ryo jambo ry'imana niryo jambo nababwiraga niryo na rimba afitiye mureke twimakaze urukundo reka mbabwire ikintu muzagicunge mu kirere niba ufite urukundo uzanishwa n'abantu bake ibintu byinshi ku isi uzabinesha urukundo niyo mbaraga kuba rufite sabe urukundo urukundo rurakaze rufite imbaraga rufite intwaro nuhangana n'abantu bafite urukundo ruzakwirangiriza kwirangiriza ubwarwo kuko urukundo ruyoboye isi kandi iyo umuntu afite urukundo imana ibiri kumwe nawe ahari urukundo n'umubano imana iba ihari wowe igirira urukundo ubundi urebe ukuntu uzanisha abanza i bawe urukundo uzanisha isi urebe ukuntu uzaba umuntu ukomeye urebe ukuntu ubaba andi bose igihe kizagera bagahindukira bakaza bakavuga ngo natwe turihannye tubabarire turashaka kugira gute guhindu kuba ahuri ijambo aravuga ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagame kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi nibabone imirimo yanyu myiza izabatere guhindukira ku munsi mubi wowe singusabye icyongereza sinkubwiye igifaransa sinkubwiye giswahiri mm -hmm. singubwiye ikinyarwanda ururimi ngusabye ni urukundo wowe imakaza urukundo ubibe urukundo urwanisha urukundo uvuga urukundo ukora urukundo wereke abantu urukundo nushake abari umwe cyangwa babiri imana ibimenye ko hari umwagenti wayo mu isi uri gukorana n'urukundo uri gukora iki imana yamushyiriyeho uzaba ureba uzanesha abantu igihumbi nk'unesha umuntu umwe bazagutera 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 ari benshi cyane ariko uzajya kubonera abukunda imana izakurwanirira urukundo ruzakuneshereza wowe kundana gusa ubundi wimakaza urukundo ibikorwa byawe bishingiye ku rukundo ibyo ukora byose aba ari urukundo nawe wikunde kirazira gukunda abantu utifuza kandi ukora urukundo mu bantu mu buryo bw'umwuka pani ibyo bintu bari kuvuga nimurangiza muzambwira imana iduha urukundo twikundanire ibintu byabantu bafite amatiku bafite insanganyo bafite amagambo bafite ibyo abantu ujye bigezayo nta muntu ushobora gutera imbere ugira ayo ni inzara na esanse y'uri hari abantu batarebwa na esanse ababumva ri oyanini inzara urwo rurimuziko abantu bose ariko ba batarumva ikibazo cya ibitoro <coughs> indege <coughs> inywa ugira ngo wbiberaguhanga benzine ibya benzi benzine yazamuka nta muntu ese imbuga nta kintu azi w'icyo azi cyo nuko agomba kugenda akajya mu ndege akigendera kwigendera urwo rurimi si ni ngombwa ngo ni saa sita abandi ubu barahangayitse bamerewe nabi noneho izo nkiciro ihagaze uyu munsi bo ya rega sabin ndabizi abantu benshi ku isi barembejwe n'ababanga bavuga ariko uruhande rumwe ntibanzuye n'abantu bakuvuga ni bande koko abantu bakwanga ntibande koko ntibande bameze neza ndetse umbabara ucunge neza

niba waba undi bose waba wabarega bikuzima waba undi ubakoresha babwira ngo mugende mukora niba naba agenti twebwe hari umu agenti w'imana n'umwagenti wa satani ariko imana ni nkuru imana ni nkuru urakoze cyane ku ijambo twigishije kandi no kubawugishije buriyane n'abandi benshi natwe ko gusoma bibure yego kandi buriya n'ikiganiro nk'iki ngiki kiri mu pasitiri kibamo n'umudije ntabwo ari imfabusa ntabwo ariyo mpamvu se barahora bakunda buriyani bavuga bati kugusoma bibuze ko ushobora kuba ari bizima ntashake abungwe cyangwa mute akazi kawe wakarangije nange mbere y'impano buriya nange bumva numvishemo akantu iyo nkunda kuba ibintu mba ntazi nkabisobanukirwe mu biryo by'urukundo nkuko imana yakunze umwana wayo byatumye itanga ntabwo yakunze byatumye nayo kubera urukundo uyu mutanda urukundo rupanga akazi nawe rero niba ufite urukundo ugomba kubishyira mu bikorwa kandi iyo ufite urukundo ugomba kuba ufite lisite y'ibyo utarakorera abantu ahubwo igihe ufite lisite y'ibyo wamaze gukora urukundo ruba rwagushiranye turasoza bakora no ngo niki wigiye ku iseta ni ukwiyoroshya kibondo ntiwongwe ukwiyoroshye rukumva yuko nyine rwose ibintu byerekeranye n'uyu mubiri uzi ubungubu ngera n'isiko ntagenda arangicara bakangiza umuntu ungana nkange nkabwira ubu si nshobora kujya kuri tuwarete ntafite umuntu uribwongere kuzamurira ipantaro nawe umbwire umuntu nkange vuba urumva nyine bisaba kugira ngo wiyoroshye wumve yuko ubuzima nyine wumve kuri hasi ubu ngubu umuntu aje hano yangwitira zeru sinatambuka n'intambwe ebyiri mba numva naniwe n'ubu ngubu nicaye umwanya munini bundi avangange akwiryamira pasta dusengere dusoze kandi ndagushimiye ni ukuri muteri ntabwo ari ukuri kamera mushobora kuba mwigisha mu buryo bamwe batekereza yuko atari ukwigisha ariko uba ukoze akazi gakomeye hano ntabwo wari umuntu uhinduka kandi uwo nguwa ari umuntu mbere y'imana umwe buriya nuko utaba wowe uya ntare biregana njyeze kutambara kuko uyu nyunyunyu ukiri inyuma buriya nanone namuzaneye yeso yego kandi ngendamo umusigira kandi ikindi ariko uzi nko kuba umukozi w'imana yazamo hano mu nzu akanahicara akanasenga ese ubwo wose umugisha nge se nta mugisha ntazanye wenda we nta kintu bimaze ariko wenda nawe bipfuye ku kimara ngaho bipfuye reka ukire nzagushyuhushya uzabibona urunshyuhije nubwo ko runyemeje cyangwa se umuntu wakubaza yaradufasha basa kuri kwimana umwe aba ahagije imbere y'imana buriya buri muntu ku isi afashije umuntu ibi ibingibi mukuragira neza cyangwa buriya buri muntu ku isi agafasha umuntu umwe muzi buriya anafasha abari hejuru ya makumyabiri afasha abari hejuru ya makumyabiri mfasha benshi n'abadukurikirane n'ababafasha noneho isi yose buri muntu agize umuntu umwe afasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu bigaragara cyangwa bitagaragara mu buryo bw'umwuka cyangwa butabwe bwibifatika isi yaba paradeso ni ukuri dusengera dusoza reka dusenge imana kandi mu biganiro twakoze umuntu wumva twamukomerekeje tubabare ntabwo aricyo cyari cyatuzanye nta ntanumuntu waburiwe icmuro mubyo avuga kereka umuntu w'umuhanga kandi turi ab'abahanga mu izina rya ryawe turagushimiye icyubahiro n'icyawe tugushimiye ibiganiro dukoze cyiza kirimo ugishyigikire kibi kirimo ugitekure turasabye kugira ngo umwami Imana ukomeze gufasha diriyane twaje gusura kandi ubuntu bwawe bube muri iyi nzu Yesu amumurikire mu bana b'imana kandi koko by'ukuri papa twamuzaniye nk'urimubwira ko yese amukunda kandi nawe arabizi ko amukunda kandi nawe aremera gukundana nawe ibitagenda hano byose bigende neza kandi icyubahiro cy'imana gikomeze kuba muri iyi nzu ndasabye kugira ngo Umwami imana wite urukundo rwawe rukomeze kuba hano turagushimiye kubwo ijambo ryawe riciye ku isimbi ni imbuto itabora ijambo riratubwira ngo nyanyagiza imbuto yawe igihe nikigera tunyanyagije iyo mbuto ntabwo tuzi aho iri bugwe ariko we yagwaho wese mwami akiyemeza kuvuga ngo nayo ngiye kuba umwana w'imana ngiye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ngiye kuba mu rukundo rw'imana ngiye gukunda nk'uko itegeko ry'imana ribimbwira ngiye gukunda nk'uko nikunda ngiye kubanza nk'undi mwana nyimenye nyikundire mu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza n'indahiza njye gukunda abantu uwo nguwo akaba byakira akaba yemeye guhinduka umugisha wawe umubeho kandi ukomeze kumwereka no kumumurikira cyane no kumwigaragariza ubu umugisha isimbi tivi ubu umugisha abantu bose bayikurikirana abarwayi bari ku isimbi bakize abababaye Imana baduhoreze ufite ikibazo yaburiye igisubizo umusubize uwo muntu wese uri gutabaza umutabare umuntu wese hano ku isimbi tivi byanze byayobeye mwana inzira, imfubyi n'abapfakaza bakeneye indushyi n'ibimuga bose ubereke imbohe zawe n'imbaraga zikuri mu maboko abari mu nzu y'imbohe abari mu bitaro abo bose Mwami Imana wamurikishirize imbabazi zawe Mwami Imana ubahe agakiza ubahe umucyo ubababarire nurangiza ubereke ubwiza bwawe papa turasabye kugira ngo witegereze buri muntu wese mwami Imana ishobora byose ufite amadeni hano ku isimbutive umuha uburyo bwo kuyishyura umuntu wese uri kurira umuhozi kimuriza niwe wikizi ubabaye umuzi kimubaje niba wikizi mwana uduhe urukundo duhe gukundana turasabye kugira ngo ubabarire abanzi bacu abatugambanira aho turi n'aho tutari abaduhiga abaduhigira abatwifuriza inabi bose mwana ubuntu bwawe babeho kandi urukundo rwawe rubasaguke mu izina rya Yesu ndasabye kugira ngo uci intege buri kintu cyose kitwirukankana ukure mu nzira ikitubereye mu nzira urwanya ikiturwanya mweshe ikitunesha mwame impano hishure buri kintu cyose cyihishe imbere yacu cy'umwijima imigambi yose y'umwanzi ku buzima bwacu iburizwemo mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu uturwanirire utwere ku buntu bwawe n'imbabazi zawe ufasha abanyarwanda twese muri rusange utugirire neza tubone umuntu bwawe n'imbabazi zawe tumurikire uduhe ubwenge uduhe ubwiza uduhe gukundana urakoze icyubahiro ni icyawe tugusenze mu izina ry'umwami wacu Yesu yasukirisito amen amen